dusangire ijambo reka duguhe ikaze wahisemo kubana natwe kuri televiziyo Rwanda ndetse na radio y'u Rwanda aho tugiye kurebera hamwe itorero ribaye ku nshuro ya mbere batoza urubyiruko cyangwa se n'abandi bantu b'ingeri zitandukanye ariko hifashishijwe ikoranabuhanga. Impamvu nyamukuru ni ukubera COVID-19. Muri kino kiganiro dusangire ijambo tuza kurebera hamwe ese itorero ryacitse gute mu Rwanda, ryaje kugaruka gute, ariko turaza no kuganira nanone n'umwe mu babyeyi akaba ari n'umutoza n'ubusanzwe, ariko tunarebera hamwe iri koranabuhanga tuvuga ko ari ryiza ko twari dusanzwe tumenyereye ko itorero bahurira hamwe, bahurizwa hamwe, bagahabwa inyigisho zitandukanye. Izo nyigisho nazo zitangwa turaza nanone kuzibutswa, turaziza ariko turaza kwibutswa nanone izarizo. Tunarebere hamwe uru rubyiruko rugera ku 3,000 bahurijwe hamwe mu buryo bw'ikoranabuhanga. Ibi biganiro bahabwa ni ibiganiro bimeze bite, ese bishobora gufasha gute wa undi mu gutozwa ariko bikajya no kuri wa muryango akomokamo. Ushobora kuba uri ku kazi, ushobora kuba uri mu rugo, ibi byose bikakugeraho. Ibiganiro bimaze gutangwa ni ibi. Turaza rero kuganira nanone tunarebera hamwe ese umusaruro uru rubyiruko rw'u Rwanda babitezeho nyuma y'iri torero ryatangiye tariki 5 ruzasoza tariki 18 numeze gute. Cyane cyane urubyiruko ruba mu mahanga nabo bari muri iri torero, ntabwo basigaye inyuma. Ese bo batezweho iki mu kuzamura ndetse no kumenyekanisha u Rwanda, kuko nibo bambasaderi b'u Rwanda kandi bagomba kurubera imbuto. Nanone muri kino kiganiro ntabwo nza kuba ndi jyenyine, turaza guha ijambo urubyiruko rutandukanye twifashishije ikoranabuhanga. Turaza nanone gukurikirana amwe mu masomo bari mu guhabwa bifashishije ikoranabuhanga. Turaza kwerekeza Rusororo ku Ntare Arena, aho ari cyo cyumba bashyizeho kugira ngo bafashe guhuza rwa rubyiruko rwose ndetse n'abahatanga ibiganiro nabo bakabitangira aho ngaho. Nanone turaza kuba turi kumwe n'urubyiruko rutandukanye ruri ku migabane itandukanye, nabo baza kugira icyo batubwira ku cyo biteze muri iri torero. Ntabwo muri studio ndi jyenyine, nitwa Andrew Kareba. Reka mpere ikaze abatumirwa turi kumwe nabo, mpereye iburyo bwanjye tukaba turi kumwe n'umunyamabanga leta muri Minisiteri y'Urubyiruko ndetse n'Umuco, Honorable Bamurikira. Tubaha ikaze. Murakoze cyane, ndabashimiye. Ntabwo ari we wenyine, tukaba nanone turi kumwe na Console Mukagasangwa, akaba ari umutoza, akaba ari n'umubyeyi by'umwihariko. Tubaha ikaze. Murakoze cyane. Turi kumwe nanone na Mukunde Nadine, uyu akaba ari umwe mu ntore ziri mu gutozwa. Nadine, twishimiye kubana namwe. Murakoze cyane. Reka mpere kuri Honorable, mu gihe ku buhanga bw'ibyuma wenda bataratubwira ko twabasha guhuza urubyiruko rutandukanye bari hirya no hino, ariko mu kanya gato turi kumwe nabo. Dusubire gato mu mateka y'u Rwanda, turebe iri torero ryacitse gute. Murakoze cyane. Ngira ngo uwabanza akemeza ko mu ruhererekane rwo kwanda k'u Rwanda, kwaguka kwarwo mu buryo bufatika bw'imisozi no mu buryo bw'intekerezo n'abenerwo, abahanga banyuze aha bashimye ko bashyiraho itorero rigatoza indangagaciro z'Abanyarwanda, rigatoza ishyaka, abana bagatoramo u Rwanda bakarutamikwa kugira ngo ibyo bakora byose barurwanire ishyaka, barwubake, barwungure icyo abahari basize abaje bagishingireho bubaka u Rwanda. Rero umwaduko w'abakoroni ibintu byawubangamiye, kuko habayeho kwihagararaho kw'Abanyarwanda mu bucukumbuzi bwabo. Baba Abadage, baba Ababirigi basanze uko umunyarwanda atozwa, uko yatamitswe u Rwanda, kurumukuramo, kurumurutsa, kumukuramo iby'i Rwanda ngo ushyiremo ibyo uzanye, bitazigera byoroha badaciye itorero. Gusenya u Rwanda nabyo babigira umushinga. Gihanga yari afite umushinga wo kubaka u Rwanda w'igihe kirekire, noneho gusenya u Rwanda nabo bawufata nk'umushinga uzamara igihe. Baca itorero, baca umuganura, baca inzira y'umuganura, baca umunsi w'umuganura, baca gutozwa, baca ibintu byose bifite aho bihuriye no kuvuga u Rwanda. Noneho batangira kuzana ibyabo biciye mu mashuri, biciye mu madini, biciye mu kubiba intekerezo zabo mu bitekerezo mu mitwe y'abana b'Abanyarwanda. Hanyuma rero dutangira kugira Abanyarwanda ariko batekereza intekerezo z'ahandi zitari iz'i Rwanda. Udusigisigi two mu muryango, kwa kundi abantu barera abana, kwa kundi umubyeyi avuga ati uko u Rwanda rwabayeho mureke tugomeze tubirwaneho, bisigara mu miryango mike mike. Ariko icyo nakita nka systeme, uruhererekane rwo kubaka itorero bivuye ku rwego rw'igihugu bikagera mu muryango, rwo rusenywa ku bushake
bisimbuzwa ibindi bitadufashije, ari nabyo byatumye u Rwanda rugera aho rwageze. U Rwanda rukabamo jenoside yakorewe Abatutsi, u Rwanda rukabamo ingaruka mwabonye zibikomokaho n'uyu munsi zikidukurikirana. Ariko nanone ntitwabona no kwishimira nibura ku itorero ryagaruwe bikaba bimaze gufata umurongo. N'uyu munsi tukaba turi kuganira mu gihe kigoye cya covid, ariko buriya hari icyo twita amahame y'intore. Itorero ryacu abakurambere baturaze rifite amahame y'intore. Hari ihame rivuga ngo intore ntiganya, ishaka igisubizo, no mu ishyamba ry'inzitane yishakira inzira. Buriya rero twebwe nk'itorero, abayobozi b'itorero bagize neza, abayoboye itorero muri iki gihe, kwibuka ko batoje intore iryo hame. Kuko kuvuga ngo covid iraje iradutwikira, ibintu byose birahagaze, kuko tumenyereye gutoza intore ziri hamwe cyane. Bahise bashaka rero inzira, kuko nibo babidutoje kuvuga ngo intore ntiganya. Ni igisubizo kigoye, kitatworoheye, kitoroshye, ariko gishoboka. Ngira ngo turaza kuganira intore ubundi iyo isi iri kuba umudugudu igomba kuba intore mu isi y'umudugudu. Ni ukuvuga ngo wenda turaza kubiganira, ariko twishimira ko nubwo bivuye ahantu hagoye, ariko uyu munsi turi kubona umusaruro w'icyo kuba umuntu yaratojwe bimaze, tukakomeza no gutoza mu gihe kigoye. Ugifite ijambo, uyu muco cyangwa se iyi politike yo kubaka ubutore mu bakiri bato, ubundi kugira ngo igarurwe cyane cyane yari igamije iki honorable? Ndashingira ku byo umutoza w'ikirenga yavuze mu nshuro ebyiri zitandukanye agarura itorero. Muri 2007 nyakubahwa perezida wa repubulika yavugiye mu nteko ishinga amategeko ko umunyarwanda wese agomba kuba intore, akarangwa n'umuco w'ubutore. Atanga n'urugero aravuga ngo uwubaka uri kugikwa wubaka, yego, munarangwa n'umuco w'ubutore, ibyo yubaka azabikomeza kuko azanoza umurimo, bituma ibyo yubaka bitazagwira abantu. Atangira urugerero, gahunda y'urugerero, umukuru w'u Rwanda yavuze ko urugerero ari ifumbire y'ubwenge, ko utarugiyeho agwingira. Ariko aza no kongera guhamya ko nta shuri ryaruta itorero. Twebwe rero Abanyarwanda, uko mvuga ngo tugira Imana, u Rwanda twemera ko kubaho ari ukugira ibigutunga bitunga umubiri Imana yaremye, ariko n'ibigutunga bitunga roho, intekerezo. Intekerezo rero burya itorero ni ibitunga intekerezo. Itorero ry'u Rwanda ibyo dutorezwamo ni ibitunga intekerezo. Andrew, buri ingorane dufite u Rwanda rwagize, twagize Abanyarwanda badatozwa, badafite umuco, badafite indangagaciro, badatozwa iby'i Rwanda, bituma iby'ahandi bitwubarara hejuru. Rero umukuru w'u Rwanda agarura itorero ndetse n'Abanyarwanda bakarijyamo bagatozwa. Burya bari bari gushaka ifumbire y'ubwenge, bari bari gushaka igitunga umuntu w'imbere. Umuntu w'imbere, uyu muntu tureba witwa Bamporiki turi kuvugana, muri we harimo undi muntu nawe ukeneye kubaho. Umuntu w'imbere iyo uw'inyuma umuhaye igikombe cy'icyayi, uw'imbere nawe ugomba kumuha intekerezo zituma agomeza kuba muzima. Iyo bitabaye ibyo, ubona umuntu wahawe icyayi, wahawe umutsima, wahawe ibyo kurya, ariko ukibaza icyo yaririye, kuko imigirire ye imugaragaza nk'utagira uburere, nk'utagira aho akomoka. Itorero ry'u Rwanda rero rifite inshingano zo kuzana umutima w'u Rwanda mu muntu, kuzana u Rwanda mu muntu akarugendamo, ariko arugendana. Ni ikintu gikomeye. Nibyo. Konsere, uri umutoza, ubimazemo igihe, uri n'umubyeyi hejuru ya byose. Katuvuge gatoya ku cyuho cyari kirimo kuba ryaracitse ino torero, unatugaragarize kuba ryarongeye kugarurwa n'umukuru w'igihugu nk'uko honorable Bamporiki yabitubwiye. Ni ikihe cyuho twavuga ko bishobora kuzazimya hagati aho ngaho? Tuvuge kuva 2007 n'igihe tutazi wenda, kuko rizakomeza rigumeho, ntabwo rizacika vuba ngaho nk'uko bari barariciye mu gihe cy'abakoloni. Ntabwo tuzabyemera, kuko nk'uko honorable yari ari kubivuga, dufite ifumbire kandi iyo wafumbiye ntiwarumbya. Niyo mpamvu twizeye yuko icyuho kigiye kuvamo kandi ku rwego rwiza. Aha rero ni nkaho mbajije umusaruro w'umuco w'ubutore. Umusaruro w'umuco w'ubutore ni nawo uzaziba cya cyuho cyari gihari. Nagira ngo rero mbivuge mu buryo bugeze kuri butatu. Icya mbere,
naho dukura imizi aho ishingiye ku murage mwiza dukomora ku basokuruza bacu, ku mirage mwiza. Uyu munsi dufite amahirwe, turatozwa imirage. Iyo tuvuze umurage w'abene Imana, abanyarwanda bazi neza na mbere y'uko umuzungu hagera y'uko abanyarwanda dukomoka ku Mana, turi bene Imana, tukaba turi bene umugisha, tukaba dusangiye isano. Bakongeraho ikintu gikomeye ngo nta wadutanya. Umunyarwanda wa kera urumva uko yarerwaga, ko ari umunyarwanda kandi uko byagenda kose nta wadutanya. Icyo ni ikintu gikomeye. Umunyarwanda uyu munsi agomba kurera umwana we, agomba wa mugani kumutamika ibere ariko akamutamika uwo murage wo kumenya ko ari umunyarwanda kandi uko byagenda kose nta kintu cyatanya abanyarwanda. Umurage wa kabiri wa bene Gihanga. Gihanga niwe wahanze u Rwanda. Reba imyaka yashize uko yanganaga, ariko abanyarwanda baguma kurubumbatira kugeza uyu munsi. Uwo muco umunyarwanda agomba gukomeza kuwusigasira, agomba gukomeza kuwubumbatira, akamenya koko ko u Rwanda rugomba kwanda. Niyo yaba atari mu Rwanda akamenya ko u Rwanda rumugendamo, akamenya ko na cya gihugu arimo n'ubwo koko ari amashami ariko hafite ahavuka. Icyo ni ikintu kindi gikomeye. Umurage wa gatatu, ndagenda mvuga ikintu nasigaranye kizatuma icyuho kidashoboka. Hari umurage w'abadahemuka. Twabonye neza yuko abadahemuka ni abantu babayeho muri cya gihe u Rwanda rwamaze imyaka 12 rudafite umwami, ariko Nyirarumaga abumbatira umuco, abumbatira amateka, ari umugore. Akaba ariyo mpamvu iyo ufite umuco w'ubutore niyo waba umugore, ufite byinshi ugomba gukora muri sosiyete, ufite byinshi ugomba gukora mu gihugu cyawe. Tujya tubonamo niho habonekamo abaryankuna. Wakumva umuryankuna uburyo ki yavaga nko mu majyepfo atashye Karagwe agiye kureba umwami w'u Rwanda habunze kwa Nyirasenge, akageraho akabura ibyo kurya, inkuna ni twa tuntu tuza ku munwa, ariko abumbati ubudahemuka agiye kubwira umwami uko u Rwanda ruteye. Ahangaha bitwereka yuko uwo ni umusaruro umugore w'umunyarwanda turanabafite bagiye bakora ibikorwa bikomeye, aho usanga abakobwa b'u Rwanda n'ubu naho zindeba mu makuru afata intwara, agafata imbunda, akajya no gutabarira n'ibindi bihugu. Icyo ni ikintu kizatuma tudashidikanya yuko umwana w'umunyarwanda byanga bikunda uwo muco w'ubutora agomba kuwukomeza. Hari rero nanone umurage w'abataneshwa. Umurage w'abataneshwa, umwana w'umunyarwanda uyu munsi agomba kumenya ko igihugu na kera baravuga bati u Rwanda ntiruterwa, ruratera ariko ntiruterwa. Uyu munsi ubona umuco umurage umwana w'umunyarwanda agomba kuba azi, agomba kumva yuko uko byagenda kose ibyo yahura nabyo rwose agomba kubutaneshwa mu bibazo sosiyete ihura nabyo, mu bibazo afite. Ntabwo agomba kumva ko ubukene bugomba kumuneshwa. Byaragaragaye COVID twarayirwanije turayishobora. Abana b'abanyarwanda bahagarara ku zuba ntibaryugame, imvura yagwa ntibayugame, ariko barwanya COVID. Bakajya bibutsa abanyarwanda bati mugomba gukaraba kugira ngo iki cyorezo tugishobore. Ntekereza ko uwo ni ikintu kigaragaza ko uwo muco mwiza, uwo murage turimo kuwuvanamo kutaneshwa uko byagenda kose. Hakaba kandi umurage w'ubudaheranwa, ni uguhera muri Jenoside. Urebye uburyo Jenoside yabaye muri iki gihugu, ibintu byose bikangirika, inkotanyi zaje zihera ku busa, ariko ntabwo abanyarwanda bifashe mapfubyi ngo bavuge ngo birarangiye, bakoze iyo bwabaga. Mwumva rero aho umuco w'ubutore niho ukomoka mu murage wa kera tutanahari kugeza n'ubu duhari. Kandi ikindi ntekereza ko ari umusaruro ugomba kugera kutazasibangana cyangwa se kutazahagarara. Nk'uko honorable yavugaga, nyakubahwa Repubulika ahora yongeramo ikibatsi. Iyo itorero ritagaruka muri 2007, ntekereza ko ibi mvuga ntago nari kubimenya, ndi umwana muto ibyo sinari mpari, ariko uyu munsi ni ikintu gikomeye. Numva yuko bindeba niyo nta wambwira, nzi ko
uwo murage ngomba kuwushyigikira, ngomba gukora iyo bwabaga kugira ngo uhamewe. Hakaba kandi itorero ry'igihugu, niwe wagaruye itorero mu gihugu. Itorero buriya rifite intego zigeze kuri enye zikomeye. Iya mbere ni ukutoza gukunda igihugu. Igihugu ntabwo ari amashyamba, igihugu ni abantu, ku buryo gukunda igihugu uzabibwirwa n'iki? Ni uko umuntu mu nshingano ze agaragaza ko akunze abaturage. Bya bindi byose perezida wa repubulika ahora avuga, za ngamba, politike nziza iriho, buri muturage aho ari hose akumva ko imureba. Atari uko wahawe umwanya gusa muri leta, ahubwo aho uri hose ukumva ko igihugu kikureba ndetse koko kikakugendamo nk'uko honorable yahoze abivuga. Ikindi, gukunda umurimo. Perezida wa repubulika aravuga ati umuco w'ubutore wugaragarize mu byo urimo. Noneho ngiye kubivuga nanjye nk'umubyeyi, nubwo ndi umutoza ariko ndi n'umubyeyi. Umuco w'ubutore reka tuwugaragaze duhereye mu rugo. Itorero ry'igihugu riramanuka, ubu ryageze ikiriraje inshinga nuko none itorero riba mu muryango. Umugore nabo umutoza mu rugo rwe, umugabo abo umutoza mu rugo rwe, abana baba batozwa. Ibi nibikunda ntabwo tuzabona abana baca amakayi barangije kwiga segonderi. Icyo kintu cyarambabaje. Ntabwo tuzabona abana baca iniforume ababyeyi babo bagokeye babadodeshereza. Erega niyo waba utayikeneye, hari abandi bayikeneye, hari abashobora kuba badafite ibyo bambara. Ni ukuvuga ngo umubyeyi nyawe nabo umutoza mu rugo rwe. Wenda icyo tuza no kukigarukaho ko cyanakomeye cyane, reka noneho ngere ku ndangagaciro. Ubwo narindi kuvuga ku bintu itorero ritoza ariko bigomba kuva mu itorero ry'igihugu. Itorero ry'igihugu rikaba umuryango. Gukunda umurimo. Gukunda umurimo, umuntu nk'uko honorable yabivugaga, niba ahinga nahinge neza, yewe niyo yaba ari uwakubwiye kumuhingira, ni yeza bizaba ari inyungu zawe. Wishimire gukora ibyo ukora, ubikore neza. Ari umuhinzi, ari umworozi, yewe nuba uri no mu kazi, aho harazamo imikorere n'imikoranire. Nabo mukorana ubabera urugero. Turaza kugera aho uyu munsi ntabwo kuvuga neza ibintu bikiri ngombwa. Bikore neza. Kuko nubikora neza, aho kugira ngo ngiye ku bwanjye bivuge neza, wabikora neza kuko iyo ukoze uri bandebereho. Ni nabyo perezida wa repubulika akunda kuvuga, nyakubahwa, ati kuvuga gusa ibyo dukora ntabwo kubivuga ntibihagije, ahubwo tubikore. Nitubikora bizavuga. Nibyo ndagira ngo bazenzanemo gato Nadine adufasha, ariko ngiye gukotinga ijambo mukuru w'igihugu yigize kuvuga, honorable yigize kurivugaho. Araho yavuze ngo n'abana bato, urubyiruko rutarezwe, rutahawe ifumbire mu mutwe uko bikwiye, gutekereza nta musaruro uvamo. Uramubona ukabona umuntu arahita aragenda hanze, ukabona ni umuntu wuzuye, ariko imbere iwe muri we atuzuye. Muri mu mirimo isanzwe, kugira ngo n'abana dukurikiye nitugira Imana kuri Webex bigakunda, tuza kuba turi kumwe na bamwe mu rubyiruko hirya no hino. Mu mirimo isanzwe mukora umunsi ku wundi, dushingiye kuri no kote namaze kubabwira, muri mu bantu nanone mwaje namwe gutozwa. Ibi murabona bishobora kongera iki mu kazi kanyu ka buri munsi? Ese mwagakoraga mute mutaratozwa? Unatugeranyirize noneho kuba muri mu gutozwa birabungura iki mu kazi ka buri munsi? Nitubona umuntu wamugana agenda ariko mu by'ukuri atuzuye muri we, hari ikintu kiburamo. Murakoze cyane kubw'icyo kibazo cyiza. Itorero rifite akamaro gakomeye, ubu ngubu nibwo ndiho ndagenda mbisobanukirwa, kuko tumaze gutozwa kugira umuco w'ubutore no kwigira no kwimakaza indangagaciro nyarwanda, aho tujya, aho turi, ahantu hose umuntu akamenya yuko ari agomba kuba umuranga w'u Rwanda. Muri izo ndangagaciro bariho barakomeza kutwigisha kugira ngo turusheho kuzityaza, harimo gukunda igihugu, harimo kwigira, harimo kwishakira ibisubizo, harimo gukora umurimo unoze, ari byo cyane cyane ngiye guhuza n'ikibazo umbajije uvuga ngo ese uko wakoraga wabigeranya gute n'ukuntu ugiye noneho gukora ubu ngubu. Mbere nakoraga bigendeye ku bya aho nkorera ibyo badusaba, ariko ubu ngubu bitandukanye cyane n'ukuntu nabirebaga.
ubu ngubu ikintu ngiye gukora ni ukwimakaza za ndangagaciro dukura mu itorero zo gukunda igihugu, ukumva yuko wakitangira ukagikundisha abantu, nkakora nk'utikorera, nkakora nk'udakorera ibintu bisanzwe, ariko nkakora nk'ukorera igihugu cyanjye, kandi hari abo tuzakiraga nabo bakabasha kukizamura. Nibyo tujye gato kuri Webex, niba byakunze turaza guha ikaze Vice President wa Komisiyo y'Igihugu y'Itorero Lieutenant Colonel Desire Migambi Mugamba. Muratwumva? tubaye ikaze. Turaza kubasaba wenda barebe kubanga bw'ibyuma niba mikoro itamyutinze kugira ngo tubashe kumva neza. Tubaye ikaze afande. Abantu bari kuri Webex niba mutwumva turaza gusaba kubanga bw'ibyuma baze kudufasha turi ko twavugana na Vice President wa Komisiyo y'Igihugu y'Itorero aho aherereye hariya ku Ntare Arena, ari nacyo cyumba kirimo kwifashishwa mu gutanga aya masomo. Bambwiye ko mushobora kuba mubonetse. Yego, murakoze cyane. Mwaramutse, tubaye ikaze. Mwaramutse neza. Yego, turabumva noneho, murakoze cyane. Nanjye nyakubahwa ndi kumva nkaho biri kuzamo na murande, sinzi n'ibijwi rimeze neza. Muranyumva neza? Turabumva mwakomeza mukavuga, twagira ngo tubasabe tubanze mudusobanurire gatoya itorero ryashyizweho mu buryo bw'ikoranabuhanga. Honorable Minister atubwiraga ko intore itaganya bwo ishaka ibisubizo, ati ni kimwe mu bisubizo kuko ntabwo twari kwicara kubera Covid, kandi hagomba gutozwa nanone izindi ntore. Mutekereza kino kintu kugira ngo habeho uburyo bwo gutoza hifashishijwe ikoranabuhanga, uradusobanurira kuri insanganyamatsiko y'uyu mwaka duhamye umuco w'ubutore ndetse no kwigira, maza kudusobanurira impamvu yayo, natubwire guhuza uru rubyiruko rwose rusaga 3,000 bimeze bite, kandi bari mu mirimo isanzwe, bari mu ngo, abandi bari mu kazi, abandi bari hanze y'igihugu, ndetse n'amasaha tudahuje cyane cyane nk'ari muri Aziya n'ahandi hose. Murakoze cyane. Mureke ntangire huze nyakubahwa umunyamabanga wa leta muri Minisiteri y'Urubyiruko n'Umuco, suhuze umutoza Consolate n'umutoza uri muri studio n'abandi batoza bari hirya no hino muri iki kiganiro cyiza tangiye muri aka kanya. Itorero uyu mwaka twariteguye insanganyamatsiko nk'uko muri mumaze kwibwira, duhamye umuco w'ubutore no kwigira. Impamvu twabishatse insanganyamatsiko, kumvaga ari cyo gihe urubyiruko rwinshi ruri mu biruhuko, kandi ari uburyo bwiza bwo kubaka umuco w'ubutore mu rubyiruko by'ukuri bari hamwe, baba ari urubyiruko ruba ruri mu Rwanda n'urubyiruko ruba ruri mu mahanga ariyo diaspora. Kumva ari igihe cyiza cyo kubahuza kugira ngo bategurire itorero, noneho turusheho kuganira ku itorero ry'u Rwanda no kubaka mu muco bari mu bihugu. Impamvu twashatse gutoza noneho dukoresheje yavuye, yego, birumvikana ko byatewe n'icyorezo cya Covid, icyo cyabiteye. Ubundi twajyaga dutoza mu bw'imbonakubone, ariko Covid ije mu ikoranabuhanga. Mu by'ukuri ubundi iyo dutoje imbonankubone hari itoreze bikiza, dushobora kuba mu buryo ibyo nakwita iby'umubiri, imitoreze yo gukora y'umubiri fiziko ishobora kuba itarimo, ariko noneho imitoreze yindi yo kubaka umuntu, yo kubaka umuco mu gutore umuntu yo irahari, nta kibazo. N'ikindi ni uko muri gahunda z'itorero ubusanzwe twari dufite na gahunda yo gutangira kujya dutoza twifashishije ikoranabuhanga. Twari tubifite muri iteganyamigambi, muri plani zacu twari dufite,
ariko noneho covid ije duhita noneho tubyihutisha. Mu by'ukuri uburyo dutoza ntabwo bari benshi cyane, usanga iyo dufite itorero rimwe ni 400, 500 cyangwa se 800 babaye benshi, ariko urumva abanyarwanda bakeneye gutozwa ni benshi cyane mu Rwanda no hanze y'u Rwanda. Akaba ariyo mpamvu twavuze ese intore Tanganya kandi ikaba igomba gushaka ibisubizo, ese twakora uburyo bw'ikoranabuhanga kugira tugere ku banyarwanda benshi bashoboka. Niko igitekerezo cyaje, dutangira nguko ubuntu. Ni itorero rya kabiri turi gutoza hifashishwa ikoranabuhanga. Rya mbere twakomeje abatoza b'intore twita indemyamihigo. Yego. Ubu ngubu turiho turatoza ibyiruko mu izina bafite indahangara. Ubwo rero bose hamwe 3,000 turatoza urubyiruko rw'abanyarwanda ruri mu Rwanda, rw'u Rwanda ruba mu mahanga. Ibihugu byinshi ku migabane y'isi birimo abanyarwanda tuvugana nabo twabatoza. Uburyo noneho tubikorwa ni uko imigabane y'isi ishobora kuba ihuriye ku masaha amwe. Yego. Kuko ndashaka kuvuga u Rwanda, Afurika muri rusange, Burayi, Oceania, kubatoza guhera saa 4 z'amanywa tukageza saa 8. Ko ayo masaha yose tuyahuriyeho, twavuga ko ariyo time zone duhuriyeho. Noneho andi masaha tugatoza kuva saa 11 kugeza saa 3 masaha y'Kigali, kugeza saa 3 za nimugoroba. Ubwo ni ibindi bihugu twavuga Americas, ariyo Amerika, Canada n'ibindi bihugu biri iyo migabane ya Americas country. Ubwo rero niko tubikora mu magambo make rusange, iyo shusho ngari yabyo. Ariko nko gusoza mu byo twavugaga, impamvu rero dushaka gutoza ubutore bari batangiye kubikomozaho, ariko buriya ni ibintu nka bitatu navuga mu buryo bw'inye. Itorero ry'u Rwanda nk'uko honorable yatangiye abivuga, Yego. ryagaruwe n'umutoza w'ikirenge ari we nyakubahwa perezida wa Repubulika, arigarura mu magambo atatu. Mu mpanuro ye yaratubwiye nta shuri ryaruta itore. Yego. Icya kabiri, buri munyarwanda wese abe intore mu byo akora. Icya gatatu, umunyarwanda utagiye ku rugerero aragwingira. Urugerero ni ifumbire tugomba guha abana b'abanyarwanda, ni uburere tugomba kuha. Icyo kikaba ari icya mbere. Icya kabiri, icyubaka umuco w'ubutore ubu ngubu, ibintu ni indangagaciro zirimo mu Rwanda: gukunda igihugu, mu kanya babivugaga, ubunyamugayo, ubutwari, ubwitange, kwihesha agaciro no gukunda umurimo no kuwunoza. Izo zikaba ari indangagaciro shingiro dutoza. Noneho uwo muco w'ubutore nanone ntabwo twubaka tudafite amahame y'intore. Intore ntiganya, ishaka ibisubizo. Intore ntiyoba no mu ishyamba ry'inzitane, yishakira inzira, aribyo turi gushaka. Intore ni umurinzi w'ibyagezweho, kurinda ibintu byose igihugu kimaze kugeraho, kugira ngo n'uru rubyiruko ruzabyiruke rugomba kurinda ibyagezweho n'abakuru babo. Intore sinange binyobere, intore ntigambanira indi, kirazira gutatira igihango. Gutyo amahame nayo arakomeza, akaba ariyo tugenda tubatora. Gusoza rero ijambo Andrew, Yego. nashaka kubabwira ko ubu ngubu itorero twatangiye ku itariki 5, nari maze kuvuga ko tuzabisoza ku itariki 18. Tumaze gutoza ubu munsi
tugeze ku munsi wa 10 ariko tumaze kubatoza ibintu byinshi cyane, bimwe bari batangiye kwikomoza. Gutoza umurage w'u Rwanda simbisubiramo, hari umutoza wari umaze kubivuga neza, hari kubabwira amateka y'itorero n'ukuntu byagaruwe, hari gutoza ibiganiro bishingiye ku muco w'u Rwanda, yaba umuganura, yaba kugaragara uruhare rw'umuco mu kubohora, mu rugamba rwo kubohora igihugu, byaba ibiganiro by'ikoranabuhanga, byaba ibiganiro by'ubworozi, byaba ibiganiro bizana ubuhanzi n'umurage bitoza ishyaka ry'u Rwanda, ibiganiro biri muri sekta zitandukanye, byaba ibiganiro birebana n'urubyiruko, urugerero, n'ibiganiro byinshi bituruka hirya no hino, kandi baba bagomba kubona ayo makuru kugira ngo noneho ibe yantore koko isi y'u Rwanda, u Rwanda rukayigendamo nayo ikagenda mu Rwanda. Mbese nari ngerageje gutanga ishusho ngari ibintu bihagaze aho dukoreza. Rero turi ahangaha i Rusororo, Gicumbi, hari Rusororo niho hari icyumba cy'umutoza, noneho tukagenda dutoza imigabane y'isi yose. Murakoze cyane, niba mwanyumvise nibyo turakumvise rwose kandi urakoze, ariko tukiri kumwe kuko ntabaga ntabwo tujya inama. Indahangarwa uraza kutubwira impamvu y'iri zina ry'ubutore, ndetse uze no kutubwira ubundi ugereranije n'uburyo ki twari tumenyera itorero rikorwamo, uburyo buri physical ndetse n'uburyo bwa itorero, uburyo twifashishije ikoranabuhanga, murabona nta cyo gishobora kuzabamo ku bijyanye n'imitoreze? icyuho umuntu ashobora kuvuga hari bitazagerwaho 100% nk'uko dusanzwe dutoza. Yego, ubundi iyo tuvuga gutoza, intore ziba ziri hamwe mu gitondo zikabyuka zimariroro, kwimariroro ubwo ngubwo ndashaka kuvuga zikora imyitozo ngororamubiri, zahava zikajya mu ishuri, zikasobeka ingamba, zikazana kwa buryo twavuga ko kubaka cohesion, bita social cohesion. yego, Birumvikana ko icyo ngicyo tutazakigeraho muri ubwo buryo, ariko navuga ko icyo ngicyo ku bwacyo gishobora kuba gitwara nka 40% y'itorero. Ariko iyo tugarutse nanone tukareba ibiganiro byubaka intore muri rusange, byaba ibiganiro nari maze kuvuga, byaba umurage, byaba byose bishingiye ku mahame no ku ndangagaciro zose nyarwanda, n'ibiganiro bitandukanye bahabwa, ni ikintu kinini cyane. Aho kwicara utegereje ngo utegereze ibihe bizasubira kuba ibihe byiza, yego, mu by'ukuri waba nawe uri guheranwa na covid yabikwigaruriye, kandi mu mahame y'intore ntiganyisha Kristo. Igisubizo rero ni iki: urubyiruko rwinshi ruri mu biruhuko, kubatoza bakamenya izi nyigisho zose, ibi biganiro byose, ibyo bakuramo byose bikabubaka, kumva twebwe iyo 60% bibaye ngombwa ko njyanisha, ni ikintu cyiza cyane, biraruta ubusa. Kandi ikindi noneho iri torero indahangarwa, tuzabaha n'amahirwe igihe tuzaba dusubiye mu bihe bisanzwe, tuzabaha amahirwe yo kubaheraho kugira ngo noneho baze tunabatoze ya mitoreze yindi twavuga ko ari mitoreze iri physical, kugira ngo noneho babe bujuje byose. Rero turumva ari ikintu cyiza, ntabwo twavuga ko ari icyuho, ahubwo twashashije ibisubizo mu bihe bikomeye. Icyo ni cyo cya mbere nasubiza. Ikindi cya kabiri, harimo n'inyungu ya kabiri yo kugera ku banyarwanda benshi bashoboka. Icyo cyo nari namaze kuvuga. Buriya dufite ubusabe bw'abanyarwanda cyane cyane baba hanze muri diaspora, bifuza ko batozwa, ariko kumva kuzajya bose tubagireho ntabwo byoroshye. Ariko uburyo bwiza bwo gutuma tuganira nabo binyuze mu miyoboro y'itorero, bikaguma nabo bakomeza bubaka umuco w'ubutore n'itorero babuye mu bihugu bitandukanye. Nayo ni inyungu tubibonamo
buryo bwimbitse, ariko ku mwihariko ntibivuze ko tuzakuraho imitoreze yacu, imitoreze remezo, imitoreze uburyo dutoza mu buryo remezo bwacu tuzakomeza no mu gihe covid izaba yakishije make, tuzakomeza dutoza mu buryo twatozagamo, ariko noneho dukomeze tunagira n'ibiganiro nk'ibi bishingiye ku itorero. Noneho icyo mwambazaga izina indahangarwa, yego, ubundi indahangarwa ni izina twahaye ntabwo urubyiruko ruri hagati y'imyaka y'ubukure 19 kugeza ku 35. Ni ingamba y'intore, tubyita mu kibonezamvugo cy'itorero, ni ingamba y'intore iri hagati y'imyaka 19 na 35, ariko ubu ngubu twahereye kuri imyaka 18 kugeza kuri 35. Urumva urubyiruko rwinshi ruri aho ngaho, niyo mpamvu indahangarwa. Udahangarwa rero urumva nuko hari amaboko, nuko hari imbaraga, nuko ntawe wabahangara n'urubyiruko. Kandi mumenye ko n'igihe turi muri covid dukeneye ko imibiri yacu ikomera, dukeneye kuba udahangarwa, byaba muri gahunda zo guhangana na covid 19, dukeneye kuba indahangarwa ntiduhangare, ariko no kuba indahangarwa nk'urubyiruko, na za mbaraga dufite kuko tukazishyira imbere, tukajya ku urugerero rwo gukorera igihugu. Iyo ni izina ryiza rero twabahaye bituma bisa n'ibihe barimo ko bagomba no kuba indahangarwa, kuko bagomba kuba intore z'indahangarwa. Niyo mpamvu twafashe iryo zina riranga rituma rijyanye n'ibihe tugezemo, kandi ariryo zina ririmo n'izo mbaraga urubyiruko rufite kugira ngo noneho bashake ibisubizo kandi ribareme mu ishyaka ry'u Rwanda, ni naryo zina rizabaranga muri ibi bihe byose. Ubwo rero iyi ni iteke ya mbere, icyiciro cya mbere. Ubwo nanone hazaba ibindi byiciro bizakomeza, numva n'ababyinnyi aho ngaho niba nibyo. Murakoze cyane, turaza gukomeza gusangira ijambo ndetse n'abandi bantu bari kuri Webex bari hirya no hino. Tugaruka gato muri studio, Honorable, iyo tuvuze ngo umuco dusangiye waratabaye, ariko nanone twajya kureba urubyiruko abisobanuye neza, bari hagati y'imyaka 18 na 35. Umuntu agiye kuvuga ko bakiri bato, ako batari gito. Izi ntore zigishwa ikibyura kugira ngo basigasire wa muco watabaye, kugira ngo ejo batazitwa ibigwari, kandi dufite abo tureberaho urugero nk'intwari. Murakoze cyane. Ikintu gikomeye ku munyarwanda wa none ni ukumenya u Rwanda. Kuri buri u Rwanda hari igihe umuntu yumva izina gusa, ntiyumve intekerezo z'iryo zina gihanga yahaye u Rwanda, ntiyumve intekerezo z'uyu mujyi witwa Kigali. Yego. Kigali naryo ryabonetse kera cyane ku bwa Rugwe, Cyilima Rugwe, umuhungu wa Ruganzu Bwimba, ariko riza guhabwa agaciro na Kanti mu gihe bari kugena n'ibyo bandika. Iyo ufite igihugu cyitwa u Rwanda, ukagira umujyi witwa Kigali, uvuka mu icyo gihugu, uhora utekereza ibintu bigari, uhora utekereza ibintu byanda, uhora utekereza ibintu byagutse kandi bizima. Rero kumenya u Rwanda ni inshingano dufite nk'abarezi, nk'ababyeyi, nk'abatoza b'intore, gutoza abana kumenya u Rwanda. Iyo ugiye kumenya u Rwanda rero umenya amateka yarwo, umenya ingorane rwanyuzemo, umenya intwari zaciye aha zarwanye ku Rwanda, umenya abantu bacu barangaye bakaba ibigwari bakagambanira u Rwanda, umenya abavanye u Rwanda ku manga nibura bya vuba, ari wo wa murage duhabwa n'inkotanyi wo kuba abadaheranwa. Noneho izi ndahangarwa, Yego. imyaka 18-35 ni icyiciro cy'imibereho y'uruhererekane rwa muntu. Twese uwaramye arahanyura, umuntu aba afite imbaraga, ubwenge, ubuhanga, ubudahangarwa bwo kurwana ku Rwanda. Ubu ugiye kureba abantu bari mu ngamba ku iyo myaka hirya no hino mu gihugu, n'abari mu mahanga batabaye bagiye gutabara amahanga ya kure, bari muri iyo myaka, ni ishema ry'u Rwanda. Hirya yaho hari indi ngamba nk'ubu nge maze kugeramo yitwa Ingobokarugamba. Ni umuntu uba ugifite imbaraga ariko akiri kurwana ku Rwanda. Ariko mwandahangarwa mwe, nta muntu ushobora kuba indahangarwa y'u Rwanda ngo atange umusanzu atazi u Rwanda.
kandi u Rwanda ushobora kutarumenyera mu rugo wenda wabuze ubigusobanurira. Yego. Ariko niyo ikiganiro nk'iki niyo mpamvu kiba mu mashuri, abantu barabyigisha, ibitabo, nubwo wajya kuri interineti ugasangaho noneho n'abatannye batuka u Rwanda, ariko naho hamaze kujyaho content nyinshi zivuga u Rwanda. Niyo wavuga uti ngiye kureba umukuru w'u Rwanda yavuze iki ku Rwanda na mbere y'uko barubohora, uru Rwanda rwatumye abantu bamena amaraso ngo rubeho, ruri mw'iki, rumeze rute, turarurwanaho dute? Iki gihango cy'amaraso yarumenewe, twebwe uyu munsi dusabwa kwiyuha icyuya kitarimo amaraso, turarurwanaho dute? Ni ikintu gikomeye cyane. Kandi Gihanga yari umuntu w'igitangaza, yagize n'Imana. Noneho uyu munsi niyo nafatira ku nkotanyi ziri mu ntekerezo za Gihanga, kuvuga ngo u Rwanda ngo ruzagende ngo nirujya rwambuka n'imigezi rugomeze rwande mu bariyo mu barwa, aho umunyarwanda ageze hitwa u Rwanda. Ugera muri Canada ukavuga u Rwanda rwo muri Canada muraho, u Rwanda rwo muri Amerika muraho. Nta kindi gihugu nzi gishobora kubaza ngo ese ngo Kongo y'i Burayi. Nta Kongo y'i Burayi nigeze numva. Uko kwanda k'u Rwanda bigenda bikajya aho umunyarwanda agiye, bijyane no kumenya u Rwanda, kurwanira ishyaka u Rwanda, gushakira imbuto n'amaboko u Rwanda, kurwana ku Rwanda. Hari umuntu twandikiranye mu gitondo w'umuhungu witwa Ntazinda, Ntazinda Marcel, arambwira ati ariko atuzi ko inkotanyi zakoze ikintu gikomeye, atuzi ko zagaruye u Rwanda mu bantu, zikagarura abantu mu Rwanda. Murumva ukuntu iyo filime ikomeye. Buriya hari igihe abantu bari mu Rwanda ariko badafite u Rwanda muri bo, barugendamo ariko batarugendana. Icyo ni ikintu gikomeye. Umunyarwanda ntakwiye gutandukana n'u Rwanda, kandi niyo hagize ushaka kurukoraho agiye kurutaramana, wowe ushinzwe kurutarama ntumwemerera, kuko wowe n'u Rwanda ntimutandukana. Ibyo rero ni umuco w'ubutore dutoza, bikaba imigirire, bikaba imibereho. Ntihazagire mu myaka izaza bikaza bimeze nk'aho byikora. Wabona akana k'Akanyarwanda aho kari hose ukabona u Rwanda. Wabona umwana agiye kwiga mu mahanga afite imyaka 18 yasobanura u Rwanda, akarusobanura nk'umunyapolitike. Ngewe uyu munsi nishimye cyane kubona umutoza w'intore, uyu mumama ndetse n'uriya mwana mutoya baravuga u Rwanda, ukagira ngo niko kazi bakora. Ariko nta kazi karuta kuvuga u Rwanda. Bitavuze guhembwa, buriya tuvuze akazi abenshi duhita dutekereza umushahara wo kwezi. Ariko kuvuga u Rwanda, gutarama u Rwanda, gukorera u Rwanda ni inshingano tudahembesha, kuko nta wabona icyo guhemba. Wenda tukiri aho ngaho, uyu murageze intore zigomba kuvoma muri aya mateka y'u Rwanda, dusubiye gato guhera kuri Gihanga nk'uko bivuze kugeza mu gihe cy'amage, twavuga ko bano bana wagisubijeho, ariko hari ahantu ushaka ko rwose ukora. Tuvuga ko kugera ku gihe aya mage yagwiriye u Rwanda, ni uwuhe murage, ni uwuhe tubitezeho uno munsi? Erega abanyarwanda batari bazi ko umuntu atandukana n'u Rwanda, bari bafite iriya ndangagaciro yitwa gukunda u Rwanda. Uriya benshi tuvuga gukunda igihugu, ariko ngewe birananira kenshi vuga gukunda u Rwanda. Ubwo ibihugu byose si u Rwanda, nubwo tuba dushaka ko rwajyayo rukaganza amarumbu. Ariko gukunda u Rwanda by'abanyarwanda b'abakurambere bacu ntibyigeze biba mu magambo. Buri muntu ahubwo wamubonaga mu gukunda u Rwanda mu ngiro. Nibyo umutoza yavuze. Iki gihe rero umwana w'umunyarwanda ntabwo asabwa kurya inkuna byo kwicwa n'inzara nk'uko abaryankuna b'abadahemuka babayeho. Ariko nawe hari icyo yakigomwa ushobora kugereranya no kurya inkuna. Ni ukuvuga ngo abana bo mu bihugu bituranyi mu gihe bose bajya bavuga ngo butinze kwira ngo tujye mu tubyiniro, umwana w'umunyarwanda akavuga ati iri joro ubwo nakoze amanywa ndafata amasaha yo kugira ibyo nandika ku Rwanda, ndagira ibyo niga ku Rwanda ntazi. Mu by'ukuri ari kwigomwa ibyo yari yemerewe, ariko nawe ari kwiyubaka, yubaka n'u Rwanda muri ubwo buryo. Ngira ngo iki kintu cyitwa gufata u Rwanda nk'umushinga watangiwe n'abakurambere bacu wo kurwubaka rukaba igihangange, tukumva ko ari inshingano, ari umurage duhawe. Urabona iyo umubyeyi aguhaye umurage, awuguhera kuwurinda no kuwagura. Ntabwo umubyeyi yagusigira ihoteli yarayubatse yaramuvunnye, noneho wowe ngo uyibone nk'icyo uzajya usoromamo utayisana, ushobora no kugira ibyo uhinduraho, ariko ubigira neza kurushaho. U Rwanda ndifuza ko indahangarwa bana b'abanyarwanda mu rwumva nk'umushinga, umushinga waturutse ahantu hameze nk'ahagoye mu busabusa, umaze kuba igihugu gifatika, ariko tukwiye kwigiza imbere mu buryo. Iyo urebye viziyo 2050, ngewe rwose mbona Gihanga ari igitangaza. Gihanga ngoma ijana, uriya Gihanga ngoma ijana ntabwo ari umuntu, ni intekerezo ziva ku ngoma ye. Iyo abanyarwanda bashaka kuvuga ibintu byuzuye bavuga ijana, ibintu ijana. Intekerezo ziva ku ngoma ya Gihanga
zigatambuka inkotanyi zigakomezwa n'inkotanyi tujya muri 2050, abazaba bari muri 2050 nta shingiro bazaba bafite ryo kutagira viziyo, icyerekezo, nabo bakavuga ngo 20 ijana. yego Birakomeye rero, ibyo ngibyo birakomeye kandi tugomba kubiharanira, ariko tujyanye u Rwanda, kandi u Rwanda rwiyubashye, u Rwanda rwubaha abandi, u Rwanda rwubahwa, u Rwanda rukize, u Rwanda rukiza n'abandi rwamaze gukira, u Rwanda rufite abaturage bakundana bunze ubumwe, abana bacu b'urubyiruko bahuye n'amateka, bavuye mu mateka arura, ariko tugomba kubakira kuri ayo mateka arura, ariko twubaka ibitatururira, twubaka ibidasharira. Twavuye mu bantu bateranye umugongo, twe turubaka u Rwanda duhaye igituza, turi hamwe, duhagurukiye hamwe, tutarwananya. Umwana uri mu mahanga mbere yo kugura ikintu hano akwiye kubaza iyi butike yaba ari iy'umunyarwanda nkaba namuguriye. yego Nicyo kirakomeye. Njye naba ntuye mu Bubiligi, ariko alimentation z'abanyarwanda zihari ntazihahamo, ubwo bumwe tuvuga tuzemera ko ari bo ryari. Ni uguhuza imbaraga, mwandahangarwa mwe, abari mu mashuri, abari muri kaminuza, abari gukora ubushakashatsi, tugafatanya, kuko uru Rwanda ntabwo ari urw'umwe, ni urw'abanyarwanda bose. Iyo ndangagaciro yo gukunda u Rwanda igomba kuba mu ngiro. Nicyo numva gashaka gushimangira. nibyo nsubire gato ku mutoza Console. Ubushake n'inyota bafite uno munsi bungana gute yo mu batoza bwo kumenya urwo Rwanda Honorable yatubwiraga, ariko nanone birimo no gushakira igihugu amaboko, imbuto n'amaboko aho bari hirya no hino, yaba bari mu kazi gasanzwe mu Rwanda ndetse n'abari hanze y'igihugu. Abari komeje kudukurikira kuri televiziyo Rwanda, murakomeza mubone bana bari mu gucishaho n'amasomo arakomeje, aho bari ku Gicumbi ya kuri Arena, n'amasomo akomeje gutangwa, ubwo turi mu kiganiro muri studio n'abandi bakomeje guhabwa izi nyigisho. Console, twakomeza, murabona bafite bushake kibungana gute? Murakoze cyane. Ubushake burahari kandi bufite n'ishingiro, nk'uko umutozwa yahoze anabivuga ati nsanzwe nkora akazi, ariko nyuma yo gutozwa hari ibintu ndimo kugenda nunguka ko ishyaka ry'u Rwanda nta rindi ifite bya nyabyo, ndimo kumva ko ntari businzire, ndimo kumva ko ngomba kujya nirata u Rwanda. Ni ikintu rero gikomeye, tujye tunongeraho kandi tukanabitsindagira ko gutozwa ni kimwe. Njye ntozwa ubwa mbere, hari umutoza nakunze cyane, yaravuze ati mwa bantu mwe, gutozwa nibyo turatoza, ariko gutora ni ikindi. Gutora ni iki? Mu itorero uratozwa, ariko ugomba gutora. Gutora ni iki? Ugomba kubishyira mu bikorwa ibyo watoye. Niba wagize amahirwe ugatora umurage w'u Rwanda, bivane mu magambo bishyire mu bikorwa. Yego. Ni ukuvuga icyaha ngaha ni ikintu gikomeye, babandebereho. Ni ukuvuga ngo umuco w'ubutore ugomba kugera ku ntebe z'umutima, aribyo yahoze avuga Honorable yagiye agarukaho, bikagera ku ntebe z'umutima, bikaba umutima nama. Hahandi iyo ugiye gukora ikinyuranyije n'umuco w'ubutore, wa mutima ukugarura ukavuga ngo ya, ibi ntabwo ari umuco w'ubutore urimo gukora. Ni ukuvuga ngo rero n'urubyiruko rwacu turifuza kubyumva, kubimenya ni byiza, ariko barenge kubimenya, babigira umuco, babigira umutima ugukomange mu mikorere, umutima ugukomange mu migirire, umutima ugukomange mu myitwarire. Bye bindi Honorable waza agarukaho, reka mbitsindagire, aho avuga ati nibyo koko uvuye mu kazi wajya mu kabyiniro, ariko se mu kabyiniro aho harimo koko umuco wo gukunda u Rwanda no gukorera u Rwanda? Ese harimo ishyaka ry'u Rwanda? Nabyo ni byiza, ni ukuruhura umutwe, ariko iyo umuco w'ubutore wakwinjiyemo ntabwo waruhuka, ntabwo uba ukibwirizwa ibyo ukora. Iyo hari ibipfu urakora. Ni ukuvuga ngo hari ibyo tumaze kugera, ibyiza u Rwanda rwagezeho ntabwo byasenya uko ureba. Ntabwo ari ngombwa ko izo nshingano zifite, ntabwo ari ngombwa ko leta yaguhaye akazi. Urahagarara kuko uzi ko u Rwanda ari urwawe. Twaza tuvuga tuti niyo waba uyarimo ariko kumva ko ari umunyarwanda. Hari umuntu wigeze kunsetsa, kandi n'abanyarwanda nicyo kikwereka ko wa mutima kuko bavukanaga, wabona ibitagena ibintu bitari mu muco nyarwanda, uti ibi si iby'i Rwanda, kandi uri mu mahanga, kandi urabana n'abanyamahanga. Cyangwa se ugasanga hari umuntu wigeze kunsetsa nanone,
abona abakobwa umuco ati mwe abakobwa ati ntabwo muri abirwa asanga ari kuvuga ko ari gushaka ko bakabaye bakora ibyo abanyarwanda bakora. Ni ikintu gikomeye rero, nkavuga rero ngo biragaragara ko abanyarwanda cyane cyane urubyiruko bafite inyota, ni niyo mpamvu uburyo bwose buriho kugira ngo amasomo hatambuke. Ngira ngo wenda turi bubigarukeho, ariko n'ubu ni uburyo bwo gutoza kandi n'ikoranabuhanga. Nibyo mu kanya gato turaza no gusubira ku ikoranabuhanga kugira ngo tuziganiriza urubyiruko ruri muri Afurika, ndetse abo turi kumwe nabo bari muri Europe, nabo bari muri Amerika ndetse na Aziya, nabo turaza kubaha ijambo mu kanya gatoya. Ariko reka mbanze nsubire gato kuri Nadine. Ari indirimbo tujya dutera ati tuzarwubaka abana b'Abanyarwanda, turugire nka Paradizo, benshi tukagendera muri uwo mudiho, tuti rwose tuzarwubaka. Ariko wajya mu gusesengura neza icyo tuzubaka, tuzi icyo ari cyo, ari cyo Honorable yavuze ngo ubundi tuzi u Rwanda icyo ari cyo. Ahangaha niho nshaka kukubaza, dufite bushobozi ki bwo gusesengura byimbitse akazi kadutegereje kajyanye n'amasomo turimo guhabwa, ariko tukabihuza n'akazi turimo no munsi, ariko pana kuririmba gusa ngo tuzarwubaka abana b'Abanyarwanda ngo bigarukire mu ndirimbo. Tuzubaka icyo tuzi. Murakoze cyane. Tuzubaka icyo tuzi biherewe nk'uko Honorable yabivuze, cyane cyane mu kumenya u Rwanda n'amateka yarwo n'umurage twasigiwe n'abakurambere, mu gusobanukirwa indangagaciro zikwiye kugira umunyarwanda, harimo gukunda igihugu, kugikorera, gukora umurimo unoze, harimo ubumwe n'ubupfura. Ikindi navuga muri iki gihe turimo cya none, twabihuza no kwitabira gahunda z'igihugu cyacu, tukaba ba mbere mu kugira uruhare. Nk'ubu ngubu turi mu bihe twugarijwe n'icyorezo cya korona virusi, tukaba aba mbere mu gufata uruhare aho dutuye, aho dukorera, tukaba intore koko, nk'uko bavuga ngo intore ntiganya, ishaka ibisubizo. Intore ni inkore neza bandebereho, tukitabira gahunda zose turiho turahabwa n'igihugu cyacu, tukamenya amateka yacu neza, tukayasobanurira, tukayahugurira bagenzi bacu, aho dukorera, abo duturanye, abo tubana. Ikindi na buno bumenyi turi gukura muri no torero ry'indahangarwa buzadufasha cyane mu kurwanya ikintu cyose cyashaka kuzana amacakubiri muri twebwe nk'urubyiruko rw'indahangarwa, kandi tukarushaho no kwimakaza za ndangagaciro nyarwanda twavuze, zirimo gukunda umuco wo gukunda igihugu no kwigira mu iterambere, twishakira inzira, twishakira ibisubizo, twihangira imirimo. Ikindi tukaba n'abambere mu kuvugira u Rwanda, tukaba nk'urubyiruko ruri hanze y'u Rwanda, bakaranga u Rwanda, bakaba baranga beza b'u Rwanda. Nimba hari abarimo bariga hanze y'u Rwanda, bakamenya yuko ubwenge bariho bararahura bagomba kuza bakabukoresha mu gihugu cyabo, bubaka u Rwanda twifuza. Murakoze cyane. Kansubire gatoya kuri Webex, mfiteho urubyiruko ndetse n'abandi bantu batandukanye. Hari abo nabonaga bari muri Russia, abo nabonaga bari muri South Korea, UK n'ahandi. Ariko umuntu uri mu Bwongereza niba atwumva, tumuhaye ikaze ndetse aze no kutubwira amazina ye. Intore iri mu Bwongereza, twaguha ikaze ukatubwira amazina yawe. Uri muri Russia? Murakoze, muranyumva neza? Yego turabumva. Muraza kutubwira amazina yanyu, munatubwire nk'intore murabona igihugu icyo kibategerejeho, mukora iki kugira ngo bigereho, cyane cyane mu gushakira igihugu imbuto n'amaboko aho muherereye. Yego murakoze, nitwa Mbabazi Murebunyi Rwiyemera Nancy, ndi indahangarwa yo gutorezwa mu gihugu cy'Uburusiya, nkaba ndi umunyeshuri muri kaminuza mu mwaka wa 2 n'ishami ry'ubugenge. Yego. Ku kibazo mwari mumbajije, ese ni iki turimo turakora kugira ngo
dushakire u Rwanda imbuto n'amaboko nk'uko u Rwanda rubidutegerejeho. Ndahera ku cyo twize mu itorero, twabonye ko ari ukurasanira ku ruhembe buri wese arimo. Nimba ndi umunyeshuri muri kaminuza, ndakora neza kurusha abandi kugira ngo buri wese azambaze ati se uturuka he? Nagira ayo matsiko azaza arebe igihugu cy'u Rwanda, azareba mu burezi gusa, azatangira no kureba mu bucuruzi, arebe mu ndangagaciro, arebe muri serivisi zitandukanye. Ibyo rero nakangurira urubyiruko bagenzi banjye kuranga u Rwanda aho baherereye hose, abe mu murenge, abe mu mudugudu, abe mu isibo, haranira kura imbere, abe ari wowe ugaragara. Iyo ugaragaye ntabwo ari wenyine ugaragara, ahubwo uri kugaragaza aho uturuka. Iyo ugaragaye neza uba uri umuranga mwiza w'u Rwanda, kandi ugafata mu mutwe yuko iyo ugaragaye nabi u Rwanda ari rwo uri kugaragaza nabi. Yumva rero ko uhagarariye igihugu, uritwararika mu byo ukora byose, kandi ugahora ushishikaje ufite n'inyota yo kumenya ibiri kubera mu gihugu cyawe kugira ngo ugendere mu murongo igihugu kiri kugendamo. Twe turi mu mahanga ntabwo twicara hano wenda ngo tugendere kuri gahunda gusa z'igihugu turimo, ahubwo tugerageza gukurikirana gahunda zose zibera mu gihugu cyacu, ari n'ingiyi yo kwitabira itorero kugira ngo twongere twibutswe impamvu turi hano, icyo u Rwanda rudutegerejeho, bakongera kudutuza mu Rwanda nk'uko babivuze. Ntabwo ari ukuvuga ngo baratuzana mu Rwanda tuba turi, ahubwo aha turi twumva neza ko turi mu Rwanda, twumva ko twitaweho, ibigenerwa abanyarwanda tukumva ko natwe hano bitugeraho. Muri urwo rwego natwe tugira umuhate wo kugira ngo ibyo dufite tubigeze ku bandi banyarwanda muri rusange. Murakoze. Tukiri kumwe nawe, ari ikintu uvuze cyiza, ariko nanone amwe masomo mwagiye muhabwa harimo nuko muri ba ambasaderi yego b'u Rwanda aho muherereye hose mu mahanga, mwebwe ku bwanyu usibye iyo mutozwa, mwe mukora iki kugira ngo byibura aya mahirwe aba hari, yaba mu ishoramari igihugu kiba cyaragezeho cyangwa se kiba cyarashyiriyeho abantu batandukanye, kugira nawe mugende mufashe igihugu kuba abaranga beza, cyane cyane mu bijyanye no kubareshya nk'abashoramari nibo mvuga, mubagaragariza n'ibikorwa remezo igihugu kiba cyarashyizeho muri rusange? Murakoze cyane. Twebwe icyo dukora, nahera hano ku gihugu cy'Uburusiya. Yego. Muri kaminuza twigamo tujya tugira serukiramuco aho tugaragaza umuco w'aho duturuka, ariko twebwe ntabwo twibanda ku muco cyane nk'umuco w'abanyarwanda, ahubwo twita ku bikorerwa mu Rwanda, tukerekana amahirwe ahari ku bantu baza gushora imari mu Rwanda, tukabereka ubukerarugendo, tukabereka hospitality y'abanyarwanda gusa. Kandi ibyo ntabwo tubikora gusa tubereka amavideo, ahubwo tubikora nkatwe ubwacu twe duhari, tubereka indangagaciro, tukabereka uburyo abanyarwanda babana neza, tukabereka ko turi inyangamugayo. Ndatanga nk'urugero, aha niga, iyo uvuze umunyafurika wenda hari serivisi amwifuzaho, akenshi bahita batekereza ati mudushakire wa muntu wo mu Rwanda. Yego. Rero ni ukubaremamo icyizere kizatuma bumva ko no kuba abafatanyabikorwa n'u Rwanda muri rusange azaba ari amahirwe akomeye kuri bo, ndetse bikaba n'amahirwe akomeye kuri twebwe. Murakoze. Murakoze cyane, murakoze cyane kuri ibyo bitekerezo byiza. Uraguma natwe ku ikoranabuhanga, dufate undi nawe niba hari uri bugufi nawe twaza kumwakira. Intore y'inkwakuzi rwose, ko ntabwo ndimo kubasha gusoma amazina yanyu neza kugira ngo umenye uwo turi kumwe nonawe. Intore yindi rwose inkwakuzi, murakoze cyane rwose, ndagukunze cyane. Muri kunyumva? Turabumva 5 kuri 5, muratubwira amazina yanyu ndetse munatubwire naho muherereye. Niba mbyemerewe nakwifuza ngira ngo ndi indahangarwa yitwa Faustin Rutayisire. Yego. Irimo iratorezwa ubu ngubu mu gihugu cya Turukiya. Muratorezwa? Niga muri Turukiya. Yego. Hano muri Turukiya niga ubuvuzi cyangwa se medicine. Aba ari nanjye uhagarariye abanyarwanda baba mu gihugu cya hano muri Turukiya.
mukora iki Rutayisire, mukora iki kugira ngo mube abaranga beza b'u Rwanda binyuze muri za ndangagaciro muri mu guhabwa? icyo dukora mbere y'uko nsubiza iki kibazo mwanyemerera nkavuga akantu gato. Nta kibazo. Maze gutangira gutozwa Indahangarwa, nibutse nkitozwa kera ndangiza segonderi, natorezwaga mu isibo yitwaga ngo Ubunyarwanda. Yego. Twari dufite ikivugo kivuga ngo ndi umunyarwanda muzima ukunda igihugu n'abagituye, uharanira kwigira no kwihesha agaciro. Nyuma yo kuza gutorezwa mu Ndahangarwa rero nabonye ko ya magambo cyangwa se ya siroga twavugaga ntabwo bikwiye kuba amagambo gusa, ahubwo bikwiye kuba ibintu bintanga cyangwa se biranga buri wese wumva ko ari umunyarwanda. Ngiye ku kibazo mwarimu mbajije, icyo dukora kugira ngo tumenyekanishe u Rwanda, dushakire u Rwanda amaboko ndetse n'imbuto. Ngira ngo u Rwanda rwacu ibyinshi rurabikora, mumaze iminsi mubibona kuko nka message ubundi ajya muri PSG abantu bavuze u Rwanda cyane kurusha uko bavuze ikintu icyo ari cyo cyose. Yego. Twebwe rero icyo dukora nk'hano muri Turikiya, ko abantu ba hano muri Turikiya baba batumva zino ndimi zacu cyangwa batumva n'icyongereza, tugerageza ko amakuru meza nk'ariya avuga u Rwanda rurimo rugenda, tugerageza kuyashyira mu ndimi zabo ku buryo buri wese tubashije kugeraho abasha kubona ko u Rwanda rurimo rukora neza, kandi akabona ko aramutse agiriye icyizere u Rwanda agakorana narwo nta kibazo yagira rwose, ibyo yaba agiye gukora byose byazagerwaho. Yego. Icyo mubona mwebwe iki kibabangamiye kugira ngo mugere ku ntego mwihaye, mubona ari nk'igiki? Intego twihaye nk'abanyeshuri nk'Indahangarwa nk'iki sinzi mwansobanurira neza. Aho ntabwo mwumvise neza. Intego zihe nk'Indahangarwa nk'Indahangarwa nibyo, urakoze, nk'Indahangarwa nibyo. Ntabwo nabimwumvise neza, mbabarire. Okay. Icyo rero nk'icyo twihaye, ikintu twihaye nk'Indahangarwa, imbogamizi tugifite hano iwacu mu mahanga, buriya tugira abanyarwanda batari na bake cyane, usanga ubwiye nk'umunyarwanda uti no munsi turahura tuganire turebe icyo twageraho nk'abanyarwanda, akakubwira ngo ibintu by'u Rwanda ntukabimbwire. Yego. Imbogamizi tugifite rero nyine ni uko turacyafite abantu batarumva, ariko ibyo biduha n'inshingano z'uko abantu nk'uko turimo tubitozwa mu Ndahangarwa tugomba kubatamika u Rwanda. Yego. Kugira ngo nabo babashe kugira rwa Rwanda bagendana, mbese u Rwanda rubagendamo umubiri wabo rube runini kurusha u Rwanda bagendamo, n'u Rwanda bagendana ku ruhande rwabo ruba ari rwo rubasha kugira icyo rubagezaho, mbese tubashe kugera ku byo twiyemeje byose. Urakoze cyane. Wari ugikomeza? Ntabwo twunganye ijambo. Nari ngiye kuvuga nti tumaze gutozwa ko u Rwanda ari umushinga. Muri uwo mushinga muzima rero Indahangarwa twiyemeje gufata inshingano, kandi twiyemeje no gusengera u Rwanda mu buryo bukwiye, tugira tuti Rwanda rwiza rwa Gasabo, gira abahinzi ugira abahanzi. Ubundi natwe intore turufashijemo tuzese imihigo rwose kugira ngo u Rwanda rwacu ruhore rwema. Urakoze cyane. Honorable, mbere ko tuza gusubira ku ikoranabuhanga twakira abandi, ngira ngo izi ntekerezo zabo ari icyizere zitanga muri iyi minsi bamaze batozwa, ariko nkibaza akenshi dufite urubyiruko iyo bahuye n'ikibazo ari ibibazo badashobora gupfa kwihanganira, akumva ko ibibazo bitanamureba bifite abandi bireba, ubwo wenda akafata urugero nko kuri bakuru be n'abandi. Mu byo mubatoza mubaha iye package kugira ngo wumve ko na cya kibazo yahuye nacyo gikomeye igisubizo atajya kugishakira ahandi, ahubwo bivuga ko igisubizo gishobora kuba kiri muri we. Ayo bizadufasha kumenya neza indangagaciro zaranze ababohoye igihugu
kuba bageze nabo bumva ko bashobora gucika intege ariko ko bafite icyo baharaniraga bakumva ko bagomba gukomeza. Urakoze cyane kubera ko tuganira n'urubyiruko ibintu bitandukanye ariko wenda n'ubu ngubu icyo nababwira kuko ingorane zo zizahoraho. Ubundi gutsindwa urugamba rwa none ugaheranwa ukemera ko utsinzwe uba utsinzwe n'urw'ejo. Kutihanganira ikikugoye none ukayamanika ukarambarara ni ukurambarara ngo ibigeragezo byose bize bikuname hejuru. Mu by'ukuri umwana tubirebere mu mashuri, umwana watsinze niwe wimuka. Yego. Ubwo rero gutsinda ikigeragezo cya none bitwimurira mu guhangana n'ibigeragezo kandi ntabwo bihoraho, ariko imbaraga wakoresheje ejo iyo uhuye n'ikindi kigeragezo bateko wowe ujute ko twebwe tuzi ko umunyarwanda ahangana n'ibintu bishobora kumubangamira, bishobora kubangamira u Rwanda, bishobora kubangamira mwene wabo w'umunyarwanda. N'ubundi iyo turebye abakurambere bacu tubayeho mu ntambara, nta kitari urugamba. No kugira ngo ubeho neza ni urugamba, no kugira ngo ugire icyo wimarira ni urugamba, ariko ntabwo ari urugamba. Iyo tuvuze urugamba banahita bumva urugamba ushoye ku bandi, urugamba rumena amaraso. Kubaho urabirwanira, urabiharanira, ni urugamba. Rero nkaba ntekereza ko aba bana b'Abanyarwanda kuvuga ngo iki ngiki kirareba bariya, umwana uzaba ashinzwe Minisiteri y'Umuco cyangwa urubyiruko ejo akwiye kuba afite icyo amariye urubyiruko ku myaka ye. Uzarebe no muri primaire habamwe abayobora abandi bagira ibitekerezo. Utwana twaba turi gusakuza kamwe kavuga ati ariko mureke gusakuza twige. Uko kuntu umuntu agenda yumva ko hari icyo yamara birazamuka bikazatuma hari icyo amara. Rero numva ndananezerewe ko nk'urubyiruko rutanze ibitekerezo baratanga icyizere gikomeye cyane. Umukuru w'u Rwanda amaze kuzana ikoranabuhanga mu Rwanda yagiye atubaza buri gihe icyo turimaze. Kumva umeze nkaho utazi icyo warimaze, ariko tugeze mu bihe bigoye byitwa covid, tubasha gukora ikintu twakabaye twarakoze na covid itaraza. Ni ukuvuga ngo kuba twatoza abana bari kure, umwana uri hafi muri kumwe nk'uko Visi Perezida w'itorero yabivuze, umwana muri kumwe wamuha 100% y'ibyo ushaka kumuha, ariko umwana ari kure niyo wamuha 10 cyangwa 20 byatuma uzajya no kumuha 100% akiriho. Kuko ubiri itorero harabo riramiye, ejo barashobora kuzasitara bakakora ibitari by'u Rwanda. Uyu munsi barasubira ku Rwanda gushakisha u Rwanda no kujya mu mushinga wo kubaka u Rwanda, kandi u Rwanda rugubakwa n'abariho. U Rwanda ni igihugu cy'agaciro cyubakwa n'abanyagaciro. So rero numva ko ubu buryo bwo gutoza nk'uko n'umuyobozi w'itorero yabivuze tuzabukomeza rwose. Abana b'Abanyarwanda abari kure munabwire, mujye munatwandikira mutubwire muti wabikora gutya, kuko uyu munsi nge nshobora kuba mbishinzwe kumpa inama no kugira ngo nawe igihe uzabishingwa uzasange ntarabyangije. Ariko iyo undebye uti nabyangize nashaka anyagwe abizire, ubwo uzaza uhera hasi rero. Ariko mu butore bwacu turafashanya, ni umushinga w'u Rwanda, ntabwo ari umushinga wa Bamporiki. Mu mushinga w'u Rwanda ntiwemera ko mbyica kandi wampa inama cyangwa ukambwira utujya ku ruhande mbikore neza, nabyo birashoboka kuko si umushinga wanjye, ni umushinga wacu kandi twarazwe n'abakurambere bacu b'intwari. Ndaza gusubira gatoya nane ku ikoranabuhanga. Visi Perezida w'itorero niba utwumva, ndagira ngo wongere dufashe mu byo muri mu kubahuguramo, inyigisho muri mu kubaha, birumvikana muri mwifashisha ikoranabuhanga, ariko hari ijambo mu minsi yashize Minister of State Bamporiki yigeze kuvuga ati igitero kije ku ikoranabuhanga ntabwo kireba ngiye jyenyine, kireba twe twese kuko kiba kigabwe ku Rwanda. Nkibaza mu bigisha iki kugira ngo byibura usibye kuvuga u Rwanda uko rumeze hanze, ariko ibitero biterwa u Rwanda ku ikoranabuhanga mubagaragariza aho bashobora gukura ibisubizo cyangwa se intwaro nabo bashobora kujyana kuri iryo koranabuhanga kugira ngo babasubize. Murakoze cyane. Ikibazo cyiza mubajije. Ubundi twatangiye tuvuga indangagaciro, umurage w'u Rwanda. Ibyo twavuga ko ari igice cyo kubaka umuntu mu rwego navuga rwa teori. Ariko intore turayitoza igatora, kuko umutoza umwe yabivuga aho ngaho.
yego iyo umaze gutora ishyaka ry'u Rwanda twiyohereza ku rugerero. Intore yose ntabwo ari amagambo, si speech, ntabwo ari ukuvuga gusa. Intore tuyitoza kugira tuzayitume urugerero rwo kubaka igihugu, kubaka u Rwanda. Kubaka u Rwanda rero hari uburyo bwinshi. Kurwubaka urwitangira mu bintu bisanzwe mu muryango nk'uko babivugaga bisanzwe, ari ugukora umurimo unoze, ari ukujya ku rugero rwo kucyitangira nk'ukuntu ubona ingabo z'igihugu zitangira igihugu bakagira n'aho bamena amaraso. Hari urugerero rwo kugenda ukitanga mu bibazo byose, mu ngorabahizi zose duhura nazo aho dutuye, aribyo twita akenshi mu rurimi rw'icyongereza babyita human security issues. Hari kubakira abatishoboye, gusana imihanda, gusana amateme. Ibyo bibazo byose dufite mu muryango bituma intore ishobora kugira uruhare mu kubikemura. Izo ngorabahizi zose zitwugarije mu muryango nyarwanda, ibyo byose intore tuyituma kugira ngo nayo ijyeyo ikemure bene ibyo bibazo. Buriya hari itorero tujya twita urugerero rw'inkomezabigwi. Iyo abanyeshuri barangije amashuri yisumbuye, mbere y'uko ajya muri kaminuza, ni uko ibihe byahindutse, ubundi agomba gutozwa akajya ku rugerero rumara amezi 6. yego Ayo mezi 6 aba ari gukemura, atanga umusanzu we mu gukemura ibibazo byugarije umuryango nyarwanda. Ibyo byose nari ntangiye kuvuga, akagenda akabikora. Ibyo ni ibibazo, agakoresha amaboko n'umutwe agakemura ibyo bibazo. Yarangiza hari n'urugerero cy'ingando aho bahurira bakamara hafi ukwezi n'igice bari ahantu mu karere, buri karere kakagira icyanya cy'urugerero, bagakemura ibibazo byose, bakunganira akarere mu gukemura ingorane zose. Intore ikamara iminsi hafi ukwezi, amezi 2 muri ibyo gukemura ibyo bibazo. Yarangiza akazajya muri kaminuza, agakomeza kaminuza, ariko hari icyo yigomwe ku gihugu. Hari n'abava muri urwo rugerero bakajya mu itorero twita indangamirwa, ariko rivuga urubyiruko rw'u Rwanda n'uruva mu mahanga, bagakora irindi torero noneho ryisumbuyeho, kuko ari indangamirwa, kuko ari itorero rikomeye cyane riri hejuru, kugira ngo noneho ribatoze ari ibyo byose, ari na leadership, ubuyobozi. Tugira urubyiruko nyine nk'uko honorable yabivugaga, rushobora kuzagira umurage wo gusigasira ibyo twagezeho, narwo rwakomereza aho ngaho. Ni ukuvuga intore tuyitoza kugira ngo by'ukuri ijye ku rugerero, itore kandi yubake igihugu. Noneho tugarutse muri iri torero, ibyo turi kubatoza ni ibyo nyine, iyo tuvuga ko gushakira u Rwanda imbuto n'amaboko tuvuze iki. Ubu ngubu muri iki gihe dufashe urugero, hari ibintu byinshi biza. Reka mfate urugero rw'ikoranabuhanga. Harazi ko hirya no hino reka tubite inyangarwanda. yego Abantu benshi baza bakitwaza ikoranabuhanga bakarikoresha nabi, mu gihe bakagombye kurikoresha neza rikagira u Rwanda akamaro. Bakarikoresha nabi basebya ibikorwa by'igihugu, basebya u Rwanda, kandi usanga benshi muri bo n'ubundi ni urubyiruko. Icyo tuba tubwira urubyiruko nkuru, nicyo gihe cyo kumva ko bagomba, kuko bo bazi u Rwanda, icyiza cy'u Rwanda, u Rwanda rubagendamo, kandi nabo amaraso y'u Rwanda batemba mu mutima w'u Rwanda ukaba ubarimo. Baba bagomba rero kugenda nabo bakajya iyo gahunda, bakajya nabo mu ikoranabuhanga, bakavuga u Rwanda nyarwo, bakanyuguza abo bantu bose. Nyangabirama ziba zishaka gusebya ibyo twagezeho bakazinyomoza. Kandi ikindi tubereka ni uko hari urugero rwiza nk'umurage w'abadaheranwa. Reka duhere nko ku murage w'abadaheranwa. Ni umurage urimo rwose indangagaciro dukomora ku rugamba rwo kubohora igihugu. Harimo ikintu gikomeye cyane cyo kunambira igihugu, kukitangira no kucyubaka mu buryo
buhebuje cyane gushakira u Rwanda ineza kandi bikozwe n'urubyiruko. Ubu ngubu urabona tutagiye kureba ukuntu u Rwanda rufite amahoro, ruri gusagura amahoro, tukajya no kubungabunga amahoro hirya no hino, byaba muri Darfur, byaba muri Central Africa. Murabona ko ejo bundi na Mozambique ibyo ingabo intore z'u Rwanda zikoze. Ibyo ni urugero tugenda tubabwira bajyana n'urubyiruko nk'abo barajya ku bikorwa by'indashyikirwa nk'ibyo byo kwimana u Rwanda no kugira ngo u Rwanda rugire ishusho nziza, ariko ntabwo ari ishusho nziza gusa no gukemura ibyo bibazo by'u Rwanda, ariko n'ibibazo noneho dusangiye n'abandi ku mugabane wa Afurika tukabikemura. Ibintu by'ibyo rero byo gutuma tuzana urubyiruko rwacu tukabaha ingero zigaragara, tukabereka ibyakozwe ni byiza, tukababwira ko intore ari ya ntore ijya ku rugerero ikajya gutanga amaboko igakorera igihugu cyabo. Nicyo tuba tubatoza, bakaba baranga beza, bakarushakira n'amaboko. Ntihazagire umuntu usenyera u Rwanda bahari, ntihazagire umuntu uruvuga nabi bahari, nanone ahubwo bakanahindura n'abandi, kuko u Rwanda ni rugari kandi ububaka u Rwanda ntarwubaka yigeraho gusa yireba wenyine, arwubakana n'abato. Ubu nibyo rero kuko ba none nibo bagomba gusigasira uwo murage natwe twasigasiye w'abakurambere, kugira nabo n'uburyo bazawusigasire gutya uwo murage ntuzacike. Arega Andrew, uru rubyiruko indahangarwa bagomba kumenya ko umurage w'u Rwanda cyangwa umuco w'u Rwanda ni nk'akagozi ka bugingo kagomba gutuma u Rwanda rudacika. Iyo gacitse ni twese tuba ducitse. Tugomba rero kumva iyo ntekerezo iri aho ngaho. Wajya kure n'intekerezo iri mu Bunyarwanda n'intekerezo iri mu Kurage. Reka mpinira aho ngaho, ndakeka ko murakoze cyane. Ndaza no gusaba n'abandi bari kuri Webex iminota dusigaje muze kwihangana mushyireho ibihugu byanyu muherereyemo kugira ngo abari ku buhanga bw'ibyuma babashe kumenya neza aho tugiye kwakira igihugu aherereyemo, byaza kudufasha muri muco w'ubutore. Konsole, uyu muco tugeze kuvuga ku muryango, ariko nkibaza uyu muco w'ubutore ni gute dushobora kuwubakiraho indangagaciro z'ibanze ku buryo zishobora byibura gushishikarizwa buri munyarwanda duhereye mu muryango hasi, tudategereje ko honorable, tudategereje ko komisiyo y'itorero ndetse n'abandi aribo bazafata ijambo kugira ngo bahurize hamwe izi ntore. Ni gute dushobora kuzubakiraho bigera mu muryango noneho? Yego, urakoze Andrew. Indangagaciro na kirazira ndetse z'umuco nyarwanda zigomba kubakirwaho bihereye mu muryango. Niho twavugaga uyu munsi itorero ririmo guhera mu muryango. Uyu munsi umugabo uri kutwumva cyangwa se umugore uri kutwumva, uwushinze urugo uri kutwumva, yumve ko iwe ari itorero. Yego, yumve ko iwe ari itorero. Uyu munsi yibaze, atekereze, avuge ngo ariko indangagaciro ziranga umuryango wanjye ni izihe? Umwana wanjye ese kuko ari busohoke gitore? Ibi birasaba yuko wowe mugabo, wowe mubyeyi w'umugabo uri mu rugo, ni ukuri intore, umwana wawe ni wowe wari burebereho, ndetse ibyo asohokana afite araba bikwiye kuri wowe. Birava he? Birava ku mibanire y'abashakanye, kuko umwana aba yavutse ku mugabo n'umugore. Niyo mpamvu ntabwo natinya kuvuga ko ubudahemuka buri mu muco, buri mu ndangagaciro. Uwo mwana ese ubudahemuka ari busohokane mu muryango bumeze bute? Ubunyangamugayo ari busohokane mu muryango bumeze bute? Yego, ubupfura ni ikintu kinini. Muri ubupfura burazamo kwigomwa, burazamo gukunda, burazamo haza kugaruka nyine gukunda igihugu. Erega buriya abantu bajye bafata ko utikunze ntabwo wakunda igihugu, kuko igihugu ni wowe. Ariho tugaruka tuti ishyaka ry'u Rwanda, ariho tugaruka tuti igihugu kigomba kukugendamo. Ibyo uri bubitore mu muryango. Iyo tuvuye mu muryango tugana ndetse no mu isibo, ariko mbere y'uko ugera mu isibo uratorezwa iwanyu. Turasaba rero ababyeyi kugaruka ku isoko, bakamenya ibyo batoza abana babo, bakamenya ese abana bacu baratora iki. Ni ukuba rero wa mutima nama navugaga
umubyeyi ubwe ese kuko afite icyo atoza umwana, afite ubupfura bungana iki, afite gukunda igihugu bingana iki, afite gukunda ibikorwa, ese azi na politiki y'igihugu ko ariho uwo murongo uri, ese azi igihugu icyo kigamije, kugira ngo umwana nyine aze gusohoka mu muryango afite icyo ajyanye. Niho nahoze nkomoza, burya umwana uzamubonera, numubona hanze uzamenya ko iwabo nabo ubwabo batoye umuco w'ubutore. umwunganiye uriya politike ni ikintu gikomeye cyane. U Rwanda rw'abakurambere bacu rwari rwubatse umuryango, umwami, bavuga u Rwanda rw'umwami, rubanda rw'umwami n'umwami wa rubanda. Ibyo bintu ntabwo bitandukanye ubundi. U Rwanda rw'umwami, rubanda rw'umwami, umwami wa rubanda. Noneho politike y'ivangura n'ubukoroni iza gutandukanya u Rwanda n'umwami, itandukanya rubanda n'umwami, itandukanya rubanda n'u Rwanda, irabica. Noneho dusigara umuntu wese yirebaho, dutangira kubaka ubuzima bushingiye kuri nge, inarijye, ngewe, nge ngenyine. Inkotanyi zibohoye u Rwanda zizana politiki ikomeye cyane yitwa kubaka leta y'ubumwe, ubumwe bw'abenegihugu. Rero banyarwanda, abakiri bato bari kubaka imiryango, babyeyi bacu mufite imiryango, twe kwivuna. Leta yacu politiki ihari ni ya ntekerezo ya kera yo kubaka u Rwanda rwa bene rwo, ariko iterwa inkunga n'umuryango. Ni ukuvuga ngo ibintu byose byakorerwaga mu muryango. Nk'itorero rikomeye ry'umwami ryitwaga Indangamirwa, ise na nyina b'abana nibo batoraga, bafataga abana bati uyu mwana yitwara neza, nagenda ajye kuduserukira. Bagera ku musozi, umutware w'umusozi agatoranyamo bake, bati uyu nguyu yatunyagisha, ageze uburere afite ntituzi aho yabukuye, yarasobwe, yatoye nabi. Uyu munsi rero mureke dusubire mu muryango wacu, umuryango w'itorero. Ngewe niba ndi papa mba umutoza w'intore mfite, mama abe umutoza w'intore, abana babe intore, urugo ruba itorero. Aho ngaho nitumara kuharemera umunyarwanda, tuzaba twunganiye u Rwanda, kandi ibindi byose turabifite. Politike ni nzima, ibyo tuvana mu mashuri ni bizima, ibyo twumvira mu ruhame ni bizima. Ikintu igipfuye umunsi cyose igipfa wakibaza umuryango, kuko n'abajya kuba ingengabitekerezo y'urwango bihisha mu cyitwa umuryango. Ukibaza wa mwana we kutabyize ku ishuri, ururwango kutarwize kuri televiziyo, ururwango kutarwize mu rusengero, ruvuye mu muryango. Twese rero dutuye mu muryango, kandi twese turi abanyarwanda b'u Rwanda. Ni u Rwanda rw'abanyarwanda, dufite umutware utwaye u Rwanda, ni umutware w'u Rwanda, ni umutware w'abanyarwanda, kandi arutwaye neza. Abagize umuryango rero mureke dusubire mu muryango wacu, buri wese arebe itorero ryanjye rihagaze riti, itorero ryo mu muryango. Kandi nahoze mbivuga kuri radiyo kare y'igihugu, abakoroni baratwishe kuko bishe umuryango, bica imibereho y'ubumwe bw'abanyarwanda mu muryango, ariko batubeshya ko bagiye kubaka umuryango remezo. Ibyo bintu ugasanga n'ubundi nawe idini gatolika njye nakuriyemo, impamvu ryagerageje kugomeza kuba idini ry'igihangange ni uko ryagize umuryango remezo. Burya iyo batagira umuryango remezo, mbandoga rwagataraka, ntacyo tuba turiho. Rero u Rwanda rugomba gushingira ku muryango. Mureke twubake u Rwanda rushingiye ku muryango, inzu, se w'umwana, nyina n'abana, base n'u Rwanda, base na politiki ihari, bagire imitekerereze n'isura y'abanyarwanda bazima. Ibi tubitsinde. Aho niho nibaza ni gute dushobora no kubaka imyumvire n'umuco y'ubutore ihamye ku buryo ariko buhoraho. Mu buryo buhoraho ni uko abantu basubira ku isoko, bagahuza ibyo batozwa, bakabihuza n'ubuzima. Ntube wa wundi gusuhurana ibihuha. Njya mbitekerezaho cyane, nkavuga ko dufite amahirwe akomeye. Ubu imitwe dufite mu Rwanda yaciye imbere y'itorero irarenga hafi 30. Ayo ni amahirwe. Ni ukuvuga ngo dufite abantu batojwe, icyo basaba gusa ni uko umuco w'ubutore uba ubuzima, ni uko babigira ubuzima, bikava hahandi kuba gusa waratojwe ariko ntutore. Kwa gutora ni ukubigira ubuzima bwa buri munsi, aho uri ukahagaragaza umuco w'ubutore.
niba uri mu kazi ka leta b'intore, niba uri mu kazi kawe ka buri munsi b'intore, niba uri umwarimu ku mashuri abana bazabyungukiramo, niba uri umubyeyi rero nyine gitore. Numva ari cyo kintu gikomeye ko abantu basubira mu mutima wabo bakagira wa mutima nabo bibutsa ko umunyarwanda abaho gitore. Andrew, rega umuryango ni ikintu gikomeye, nubwo twese uko turi hano ntabwo turi bakuru cyane mu myaka, yego, ariko buriya abanyarwanda iyo bajyaga gushinga umuryango mushya, umuhungu witwa Andrew agiye kurongora, ise yaravugaga ati ariko tubenguke mu wuhe muryango. Barambagizaga umuryango bakavuga ati uyu mwana agiye yakunze ni uwo kwandi. Bariya abantu ariko bagira uburere, dukurikije ukuntu bariya abantu bafite umuryango muzima, twe nidutanga umwana wacu nabo bagatanga uwabo, turaba twubatse umuryango muzima. Iki gihe hari igihe usanga umuntu akubwira ngo umuryango ngo sinkuzi, ngo ariko icyo nzi cye ngo umwana ngo ari kuru, ngo ni agakobwa keza, ngo urabona ngo no, dusubire ku muryango. Nta kintu na kimwe cyananirana mu Rwanda umuryango w'abanyarwanda ubaye muzima. Ubwubahane bw'umugore n'umugabo buba icyitegererezo cy'uko umuntu ari uw'agaciro, ari umunyagaciro, ari umunyagitinyiro. Ntabwo umwana azajya kuri televiziyo yumve bamurikira kuvuga ngo, cyangwa turi kuvuga itegeko nshinga rivuga ko umunyarwanda ari umunyagitinyiro. Umunyarwanda ni umunyagitinyiro, ni umunyagaciro, noneho abona nyina ateshwa agaciro na se cyangwa nyina atesha agaciro se, ntabwo bizakunda. Mureke rwose icyo umwana asanze mu rugo burya acyemera kurusha ikivugirwa kuri televiziyo. Nicyo navuga cya politike y'igihugu cyacu ni nzima, n'abanyamahanga basigaye bayirambagiza bakaturambagizamo ibintu byiza by'iwacu. Umuryango w'abanyarwanda, mureke uko dufite leta y'ubumwe tugire umuryango w'ubumwe, uko dufite leta y'agaciro tugire umuryango w'agaciro, uko dufite leta yiyubashye tugire umuryango wiyubashye. Nta kizatubuza gutsinda. Dadi, ubona ari iki kibangamira umuco w'ubutore wundi mu rubyiruko? Kuko turatozwa tujya ku rugero ariko ugasanga hari ikintu tuburamo, ugasanga twataniye kandi dufite za ndangagaciro zigomba kuturanga. Niki kitubangamira muri wa muco w'ubutore nk'urubyiruko? Ariko nk'urubyiruko ikintu cya mbere kitubangamira ni ukutamenya. Iyo utazi umurage w'igihugu cyawe, utazi amateka y'igihugu cyawe, bituma utamenya n'icyerekezo muriho murerekezamo nk'igihugu. Cyane cyane nshimira itorero ry'igihugu ukuntu ririho riradukangurira kumenya amateka y'igihugu cyacu, kumenya icyerekezo igihugu cyacu kiriho kiraganamo, no kumenya uruhare rwacu nk'urubyiruko icyo tugomba gukora. Rero urubyiruko tugomba, ndabashishikariza nanjye nishishikariza yuko tugomba cyane cyane kumenya amateka yacu, umurage wacu twasigiwe duhereye kuri bene Imana, umurage wa gihanga, kugeza ku murage turimo w'uyu munsi ari wo murage w'adaheranwa tuyobowemo na nyakubahwa Perezida wa Repubulika, ari wo murage w'ubunyarwanda, gukunda igihugu no kwigira no kudaheranwa n'amateka mabi twaciyemo, ahubwo tugakora cyane kugira ngo dukomeze duteze igihugu cyacu imbere. Rero urubyiruko ni ugukanguka, bakagira uruhare mu kumenya ibyabaye, bakagira n'uruhare mu guteza imbere igihugu cyacu, bavuga bati uruhare rwacu nk'urubyiruko tugiye gukora ibi ngibi. Nimba ubu ngubu turi mu rugamba rwo kurwanya icyorezo cya coronavirus, bakavuga bati uruhare rwacu nk'urubyiruko tugiye gufasha tuba abakangurambaga aho dutuye cyangwa se aho dukorera, nimba ari abari mu mashuri cyangwa se abari mu mirimo itandukanye, tugafata iya mbere mu gutoza, mu guhugura bagenzi bacu, gukomeza kwimakaza wa muco w'ubutore no kwigira, cyane cyane binyuze mu gukanguka mu myumvire yacu ndetse no kumenya aho igihugu cyacu kiriho kiragana n'uruhare rwacu nk'urubyiruko. Murakoze cyane. Kansubire gato kuri Webex, niba dukurikiye, ndaza gusubira gatoya ku bantu ntabashije guha umwanya. Nanone intore iri bugufi rwose yaza kutwibwira ikatubwira n'aho iherereye, kuko byakomeje kutugora kumenya ibihugu muherereyemo neza. Tubaye ikaze bari kuri Webex. Murakoze. Yego, aza kutubwira amazina yawe, tubwire n'aho uherereye. Witwa? Amazina yanjye ni Ntezimana.
ndemerereye mu ntara y'u Rwanda ariyo New Delhi niba numvise neza. igihugu cy'Ubushinwa. Igihugu Nibyo Nizimana, niba tukumvise neza uri China, uri mu Bushinwa. Turimo turasatira umusozo w'ikiganiro cyacu, ariko ahantu muherereye nk'intore muri ahantu hari urusobe rw'imico itandukanye, kandi nako munagenda atoragura imico hirya no hino. Mwiteguye gute gukomera ku muco wanyu, umuco muri mu gutozwa muri iri torero, kugira ngo byibura naho muri namwe mubashe no gutoza barumuna banyu? murakoze cyane kuri icyo kibazo. Hano tuba turi ni ahantu hahuriwe n'ibihugu byinshi, ni isoko ry'isi, aho usanga ibihugu bihahurira usanga ushobora gutwara n'imico y'ahandi wibagiwe aho uvuye. Niyo mpamvu nze nshimira iyi gahunda ntidufasha ubundi itorero irerero aba ari intore mba kubaka gasira cyangwa kirazira z'abanyarwanda. Nshaka kubaho umuco wo kwimana u Rwanda kuva kera. Hano rero ni ukuvuga uburyo bwo kwimana u Rwanda, ni ukwimana u Rwanda ngo ntuba y'ahandi, ugakomera ku muco wawe, ugakomera ku ndangagaciro nyarwanda, uburyo udafata imico y'Abashinwa yo mu bindi bihugu hano. Icyo gihe ukomeye ku muco wawe, kuko turabibaza bagiye aho bavuye, usanga bageze ahandi, urw'iwabo bararwaye, imitwe ugasanga yaragiye. Niyo mpamvu itorero rinewe buri gihe kugira ngo ribute abantu indangagaciro zabo no bafashe biciye muri itorero. Itorero dukora cyane cyane hano ibyo tugira bita ari abari muri za kaminuza cyangwa se imijyi itandukanye. Igihe rero muri festival yayo nk'u Rwanda kamurika gakondo z'u Rwanda, imbyino z'Abanyarwanda, kamurika imyenda bambara, kamurika y'ibiryo by'Abanyarwanda, ibyo barya. Nezima, turaza kwisegura kubera ijwi ntabwo uri mu gusohoka neza. Ngira ngo izi ni zimwe muri challenges twavugaga tugitangira, ko ikoranabuhanga ni ryiza ariko hari aho rigira rikadutenguha, ariko hari message yatambutse mbere tuza no kwisegura. Reka nanone duhe ijambo Vice Perezida w'itorero, niba ukitwumva, kugira ngo ugire icyo tubwira. Iri koranabuhanga rirakoreshejwe, ngira ngo urugero rwiza Nizimana twavuganaga nawe uri mu Bushinwa. Ese abantu mwagiye mubona nabo bafite ibibazo nk'ibyo ngibyo bya connection, murabateganyiriza iki kugira ngo tutavuga ko amasomo yose batayazingatiye nk'uko mwarimo biteganyije? Murakoze Andrew. Ikibazo cyo gutoza hifashishije ikoranabuhanga nanone turavuga ko harimo ko bitoroshye, bisaba ko ibikoresho byabugenewe, ubwo ndashaka kuvuga kompiyuta cyangwa se telefone yabugenewe, bigusaba kugira bundles zihagije no kugira icyo twakwita network nziza. Yego, ibyo byose rero mu gutanga amabwiriza cyangwa se umurongo w'imitoreze twagiye gusobanura na mbere y'uko intore ziyandikisha. Hari ukuntu twaganiriye nazo, twabohereza ibyo bintu byose, twababwira ushaka gukurikira itorero ibyo byose ugomba kubishoboye. Birumvikana hari bamwe babishoboye kuko bakaba abiyandikishije babishoboye, bamwe baragerageza barabishoboye, ariko hari n'ababishaka kandi babifite ubushobozi ariko
kuko iyo ubona ko harimo n'iyo abahizi aho rero ni ikintu cyajemo cyoroshye uretse ko babaye bose intore kuko benshi muri bo bagiye bashakisha ibisubizo mu buryo bunyuranye byaba mu tugari byaba mu miryango yabo ariko bakabasha gukurikirana itorero byarabagoye harimo ukuntu byabagoye ariko nanone byabaciye intege ngo bahagarike itorero oya barakomeje tuzi ko ari ikibazo ariko barakomeje kandi tukabashimira urwo ruhare bagize no kwishakamo ibisubizo mu buryo bugaragara. Icyo ni icya mbere. Ariko icya kabiri noneho hari no gutoreza ibibazo bizana n'ikoranabuhanga. Urabona nk'ubu ngubu twaganiraga n'intore iri mu Bushinwa bikaba bigaragaye ko network kugiye ubwo rero iyo network yagiye biba ikibazo ariko ahangaha twagerageje kugira uko turakorana na RISA ikadufasha hari igihe twagize ibibazo nk'ibyo by'ikoranabuhanga mu gutangira ariko bagenda bashaka ibibazo bagenda babigorora neza ku buryo tugeze ahantu noneho turabatoza bakatwumva neza natwe twabumva neza niba twakoraga muri Webex meeting bakajya mu cyo bita Webex event tugatohoza buriya waruzi niba munyumva neza buriya mwari muzi ko mu gitondo kuba bishoboye tubyuka mu gitondo ababishoboye tugakora siporo hifashishije ikoranabuhanga hakaba hari umutoza mu cyumba gitorezwamo tugakora siporo mu gitondo ababishoboye tugakora hifashishije ikoranabuhanga abandi bakayikora ku giti cyabo nk'uko bigize ibyo byose ni uko ikoranabuhanga ryagiye bidufashamo ariko koko harimo n'ingorane ryaba rya network ariko hakaba harimo n'ingorane z'ubushobozi kugira ngo mu by'ukuri umuntu abashe kubona ibyo byose turabizi ko biba bitoroshye ariko kugeza ubu ngubu turi kugenda tubona nubwo byari biri mu izo ngorane ariko abantu bishatsemo ibisubizo ku buryo kugeza ubu ngubu turabona bigenda neza nubwo harimo izo ngorane ko biragenda neza. Murakoze. Izi ndangamirwa murazituma iki ku rugerero? Indahangarwa murazituma iki ku rugerero? Izi ndahangarwa rwose mu ijambo rimwe turazituma kuba abaranga b'u Rwanda kurushakira imbuto n'amaboko kujya ku rugerero rwo kwimana u Rwanda ntibabone bari kurusebya ntibabe abantu barinda ibyagezweho babe bakore neza bandebeho kandi niyo bibaye ngombwa bafata iya mbere mu kujya kwimana u Rwanda. Nabisobanuye neza hari ibintu byinshi bagiramo uruhare nari ntangiye kuvuga ibyo by'ikoranabuhanga ariko uretse n'ibyo ngibyo turi mu rusobe rw'imico hari amahirwe ari hirya no hino bayabona babwire bagenzi babo bamenye baze no mu Rwanda bamenye u Rwanda uko rumeze bamenye amahirwe ari mu Rwanda bayabyaza umusaruro n'abari mu Rwanda bamenye isi yabaye umudugudu ibyo byose turabibatoza ni ukuvuga muri urwo rugerero rwo kujya gushakira u Rwanda imbuto n'amaboko ariko harimo n'andi mahirwe menshi gushakira u Rwanda imbuto n'amaboko biragutse ibyo byose bakagenda babireba kugira koko babe intore zishakira u Rwanda ineza ariko byose bibe ubuzima duhamye umuco w'ubutore mu ntore ni ukuvuga bimwe konso yavugaga bibe umuntu yakubona uri umunyarwanda uri urubyiruko rw'u Rwanda akubonemo cya kintu cyo gukunda igihugu abikubonemo ko uri gukangurira abantu abagenzi bawe mu kugira ngo mu rwimane ntihagire umuntu urusebya muhari mube bamugabwa mbere mu kururinda mu kurushakira ineza ibyo byose bakabigiraho urugero rwa nyuma nanatanga nk'aha mu Rwanda urabona dufite urubyiruko rwinshi rujya ku rugerero nayo imaze kubivuga ariko reka noneho tujye n'urujya ku rugerero ubwitange mu kurwanya iki cyorezo cya corona virus mujya mubona bariya twita youth volunteers urwo ni urugero nkweretse gusa ni intore ziba zaratojwe ariko zikambara n'umwambaro wa youth volunteers kuko ni urubyiruko n'indahangara murabona urugero rwiza batanga murabona icyo bakoze kuriya niko ni urugero
nkwereka urubyiruko rwose rwakagombye gufatira kuri uru rugero, bakaba bantu koko bashakira u Rwanda imbuto n'amaboko aho bari hose. Birashoboka, byaba mu isibo y'intore, byaba mu muryango, byaba ku kagari, byaba mu murenge, ku karere, muri diaspora, ahantu hose muri Afurika, umunyarwanda, bityo akazaba ari umuranga, umuntu yamubona akavuga uriya ni intore, uriya ni umunyarwanda. Mbese amagambo make ni ibyo tuba tubatoza kugira mu by'ukuri ntabwo ari amagambo gusa, ariko bigomba no kuba bihamya uwo muco w'ubutore mu byo bakora buri munsi, imigirire ya buri munsi. Urakoze cyane. Nadi, wagize amahirwe yo utozwa hifashishijwe ikoranabuhanga, uratubwira experience yawe yo gutozwa hifashishijwe ikoranabuhanga. Ugenda icyo usaba bagenzi bawe abataratozwa, ubabwire icyo wumva wakuyemo bashobora nabo kuza bashakisha. Murakoze cyane. Ndabanza gushimira ikigo nkoreramo cyampaye ano mahirwe, ari cyo kigo cy'igihugu gishinzwe iterambere RDB. Ikindi ndashimira komisiyo y'igihugu y'itorero, ariyo nanone yashyizeho buno buryo bwo gutoza urubyiruko. Njyewe ku giti cyanjye nta kibazo nahuye nacyo cya connectivity, kubera yuko ikigo nkoreramo kibasha kudufasha muri ubwo buryo, cyane cyane muri iki gihe umubare w'abakozi benshi udakorera ku kazi. Babasha kudufasha ku buryo aho uriho hose uba ufite modem ushobora kwikonekta ukaba wakurikirana ugakora. Rero ku giti cyanjye njyewe numvaga nsa nkaho ndi hamwe n'abatoza, cyane cyane ko abatoza babaga bahari ku gihe, bakatubwira, akaba mu gitondo, amasaha ya mu gitondo tugakora imyitozo ngororamubiri. Hanyuma njyewe natozwaga ku mugoroba, hanyuma ku mugoroba tukagira igihe cya morale, tukagira igihe cyo gusangira, kuganira iby'umuco n'amateka. Cyane cyane nshimira yuko twabonye n'abatoza b'inararibonye babashije kudusangiza byinshi ku bijyanye na gahunda y'igihugu cyacu ndetse n'uruhare rwacu nk'urubyiruko. Rero nashishikariza cyane urubyiruko rutari rwajya mu itorero. Ni ibintu byiza cyane, niho hantu ushobora kumenya umurage w'igihugu cyawe, kumenya umuzi w'amateka y'u Rwanda ndetse n'umurage wacyo. Niho hantu kandi ushobora kumenya, kongera kwigishwa za ndangagaciro zirimo gukunda igihugu cyawe, kwigira, kunoza umurimo aho uri hose, ndetse n'ubumwe. Nk'uko bakomeje kubitubwira, bahoze babitubwira, kwimana u Rwanda, ukamenya yuko aho uri hose ugomba kwanga ikintu cyose cyashaka kuvuga nabi ku Rwanda, ahubwo ukaba uwa mbere mu kukiburanira, mu kuba umuranga mwiza. Rero ibyo bintu byose nta handi umuntu yabyigira uretse mu itorero. Rero ndabashishikariza rwose nibaze mu itorero, bunguke ubumenyi kandi bahagurukane rya shyaka na za ndangagaciro mu kubaka igihugu cyacu. Urakoze. Konsole, mu minota mike dusigaje, uyu muco wo kwigira no kwishakamo ibisubizo nk'uko Visi Perezida w'itorero abitugaragarije, ko basabwe kuba bafite interineti, bafite ibikoresho, telefone cyangwa se mudasobwa n'ibindi byose. Ubundi byasabaga bije nini cyane, honorable abiturusha, ugasanga bahurije hamwe kubagaburira n'ibiki byose n'amafaranga bagendagaho. Ariko ubu ngubu ni urubyiruko, ni izi ntore zishatsemo ibisubizo. Ni gute dushobora kubaka uyu muco mu bakiri bato bagakura bumva ko igihe icyo ari cyo cyose bashobora kwishakamo ibisubizo badategereje ko babishakirwa? Murakoze cyane. Ni ikibazo cyiza kandi kiri budufashe nyine kurera urubyiruko rwacu, cyane ko bafite izina ryiza nk'uko Visi Perezida yahoze abivuga, cyangwa se honorable. Kuba ari indahangarwa ubwabyo birabaha kutemera guhangarwa n'ibintu bitoya, byita bitoya, kandi barahera kubiriho, ku byashobotse. Barahera yuko inkotanyi zashoboye gutsinda urugamba rudahereye ku bintu byinshi, aho barahavoma umuco ukomeye uri bubafashe. Barahera yuko ejo bundi covid yaraje, youth volunteers bajya ku muhanda
bota izuba imvura irabanyagira ntibayumva, barahera yuko igihugu kibaha amahirwe, hari amahirwe ahari nibayabyaza umusaruro. Ibyo rero biratuma niba duhereye ku ngero z'ibifatika bishoboka, biratuma bigaragara ko koko bagomba kubigira umuco. Ndetse nanabishima gutoza abantu 3,000 ingunga imwe ni ikintu gikomeye, ni ikintu gikomeye. Kandi visi perezida bivuze neza ati batorezwa gutumwa, ntibagire ngo batojwe birarangiye, oya, ahubwo bagiye kuba intumwa nziza, ku buryo ndetse dushobora no kwiha igihe ndi bubisabe yenda no mu mihigo bafata bihigiye bavuge bati mu byumweru 2 dutojwe turi 3,000, ariko buri ntore irasabwa kuba bandebereho, kuko ntabwo ari utuye wenyine, araza n'indi, ejo biraba byabaye 6,000. Nidukomeje ku ikoranabuhanga, hari imbuga nyinshi dukunda kubona ibintu bibi birasakara byihuse, reka dutangire dusakaze n'ibyiza, dusakaze n'ibyiza. Iri torero rikozwe rizakora urubuga bajye basangira. Byanshimishije umwana mu Burusiya w'umukobwa, mwumvisha ibintu avuga bikomeye. Ntekereza ko ruriya ni urugero rwiza, avuga ati duharanira gukora ibyiza kugira ngo uza gushaka uwakoze ibyiza asanga ari umunyarwanda. Ni ikintu gikomeye rero, nkasanga ko umuco wo kwigira, umuco wo kwishakamo ibisubizo, nibahere kubiriho babirebe, kuko ibyiza tugomba kubiheraho tukabyubakiraho ibindi byiza. U Rwanda niruzaze muko byagera kose, niko na honorable waza avuga. Turaruzi uyu munsi 2,000 birashize, rwarabaye Gihanga ari we waruhanze. Mfite imyaka ingahe? Ariko ntabwo twumva ko u Rwanda rugomba kuzima, ariko duhere ku byashobotse hanyuma twihuta. Turimo dushya nibyo. Ntabwo guciye mu ijambo, reka njye gatoya ku ikoranabuhanga, kanjye gato mu Bwongereza mu masegonda make. Raisa Iriza, uratwumva? Raisa, niba utwumva mu masegonda 30, watubwira ko iri torero ryagenze gute, n'iki wakuyemo, n'iki ugiye gusangiza abandi? Murakoze. Munyangarire wenda mvuge mu Cyongereza. Nta kibazo. Iri torero, we learned a lot about Rwandan culture and the history and the different values that Rwandans embody. It's a great experience, so I take the time to say praises for everything that we do, and I think it's going to be very helpful for the way I carry myself in everything I do, and trying to make sure that the different will embody the same values. The only maybe suggestion the individuals in charge of the torero would maybe consider having it in different languages. To maybe have other Rwandans who are born abroad or who don't speak the language be able to also learn about Rwandan culture, history, and the different values that are expected of them in the future as a Rwandan. Thank you very much. Thank you. Raisa Iriza akaba aherereye mu Bwongereza, ati ashima cyane iri torero ko ryamwigishije byinshi, harimo uyu muco w'u Rwanda, none harimo n'amateka y'u Rwanda benshi bavutse batayazi, nanone ati nugutsemo indangagaciro zigomba kundanga, ariko nanone ati yungukiyemo kumenya kwitwararika mu byo akora ndetse akanashyira imbere igihugu, ariko asoje asaba abafite mu nshingano iri torero ko bajya bihangana bakabishyira bagatoza izi ntore mu ndimi zitandukanye, kuko harimo abavukiye no mu mahanga babatazi neza ikinyarwanda. Ngira ngo munanyemeye naho twasoreza kuri yo suggestion y'uyu Raisa uri mu Bwongereza, urayivuga iki Minister mu masegonda 30? Urakoze cyane. Reka mpere ko aya ni amahitamo itorero ry'u Rwanda ryagize kandi rishyigikiwemo n'ubuyobozi, ko tugomba kujya dutoreza mu buryo butandukanye. And I just want to tell Raisa that
mix this English, French, and Kinyarwanda because we know the challenge that we have for our youth in diaspora. So we will work on it. Ariko, you have to learn Kinyarwanda as well. You are still young. Tuzagerageza kureba uko twabikora kuko abana bacu ntabwo batakara kubera ururimi ni igikoresho, indangagaciro ni ubuzima, ariko ururimi ni igikoresho. Rero aya mahitamo twagize ya ICT abo mu itorero turayajyanisha no kujya tureba uko ibyo dutoza bishobora kujya byumvikana ku bana bakiri bato mu ndimi bumva, tubakururira muri rwabo rw'Ikinyarwanda. Nongere nsoze nsaba ngo icyo ukora cyose ujye wibaza ngo u Rwanda ruri hehe mu byo ndi gukora, ibyo ndi gukora bimariye iki u Rwanda, cyangwa ibyo ndi gukora biri kwangiza iki ku Rwanda. Tube intore zibereye u Rwanda, uyu murage wo kudaheranwa ntihagire ikiduherana na kimwe, ahubwo tugomeze uyu mushinga wo kubaka u Rwanda duhawe n'abakurambere bacu. Uko ruzaba rumeze mu myaka 50 iri imbere, hazabe harimo umusanzu wawe n'umusanzu wanjye, abato bazakomerezeho. Ndabashimiye. Turagushimiye cyane, akaba ari umunyamabanga wa leta muri Minisiteri y'Urubyiruko n'Umuco, ndetse nashimira na Lieutenant Colonel Desire Migambi, akaba ari Vice President wa Komisiyo y'Igihugu y'Itorero. Natwe turi kumwe kuri Webex. Nshimira n'urubyiruko rwose rwatanze ibitekerezo bari twifashishije ikoranabuhanga, ndetse nshimire umubyeyi Console Mukagasangwa turi kumwe muri studio. Ndashimire Mukunde Nadine n'umutozwa nawe turi kumwe muri studio. Mwakoze cyane, mukomeze mugire ibihe byiza, mukomeze mukurikirana ibiganiro byose Televiziyo Rwanda ndetse na Radio Rwanda babateguriye.